Yes, reka tuwasuhuze mwaramutse neza mwese bakunzi ba BNB FM mwezi turi kwa gatanu tariki 19 itariki Primus National League iza gutangira ni championnat y'icyiciro cya mbere mu Rwanda kuri uyu wa gatanu iraza kuba yongera gusubukurwa sezon 2022-2023 turaza kuyiganiraho cyane kuri championnat yacu iza kuba itangira kuri uyu wa gatanu isoko ryigura n'igurisha ry'abakinnyi ryarimuye mu byukuri tubaza kureba uburyo ama ekipe yitwaye n'abakinnyi baje gusinyishwa mu minota ya nyuma y'iri soko turaza kuba tubiganiraho cyane kuri iri soko ryigura n'igurisha ry'abakinnyi hano imbere mu gihugu ama ekipe yiyubatse karahava AS de Kigali yongeye mu ndi myugariro kuva mu gihugu cya Cameroon Kiyovu Sport imanota izamu va mu gihugu cy'u Burusiya byose turaza kuba tubiganiraho cyane muri iki kiganiro cyacu turaza kureba no muzindi gahunda zihari mikino itegerejwe mu cyane cyane muri zimera z'icyumweru byose turaza kuba tugenda tubiganiraho turaza kureba kandi no ku mugabane wa Afrika turaza kureba ku mugabane w'i Burayi niza shampiyona zikomeza hariya ku mugabane w'i Burayi dore ko kuri ubu ngubu noneho twavuga yuko ama shampiyona yose uko ari atanu yamaze gutangira isoko ryigura n'igurisha ry'abakinnyi byo birumvikana turaza kurikomeza naho turebe uko amakipe akomeje kwiyubaka dore ko nabo barimo baragenda bagana ku musozo tariki ya mbere y'ukwezi kwa cyenda nibwo baza gushyiraho akadomo kuri iri soko nabo barifunge birumvikana ari amakipe bagenda agarukwaho cyane hariya mu gihugu cy'Ubwongereza ekipe nka Chelsea ekipe nka Manchester United urabona ko rero amakipe arimo araribwa cyane n'iri soko muri iyi minsi rero isigaye ngo rifunge amakipe arinjiza mu bande Casemiro bisa nkaho ibiganiro byarangiye kandi bitanga icyizere ko umunya Brazil wakiniraga ekipe ya Real Madrid aza gusesekara mu mujyi wa Manchester ariko akajya gato i Old Trafford ndetse n'andi makuru atandukanye aragenda avugwa ku wa gatanu tugenda tuvangamo n'amakuru yo ku wa gatanu dore ko tuba tugenda twinjira muri weekend birumvikana yuko amakuru yo ku wa gatanu ntago yabura kwizi nayo iraza kugaruka twongere kugenda dutyaza ubwenge twiyibukiranya ba sportif hirya no hino tuba tugenda twiyibukiranya birumvikana hari babimaze imyaka y'igihe ariko tuba tugomba kugenda twiyibukiranya muri gahunda yacu ya kwizi nkuko mubimenyereye ku wa gatanu hano kuri BNB FM umwezi ugere meze mutse rero abadukurikirana kuri 95 n'ibice bitatu abadukurikira biciye kuri YouTube channel ya BNB abadukurikira biciye ndetse no kuri TuneIn ndetse na application ya BNB na application ushakisha ugakunda muri telefone za Android dakoresha Android ubwo namwe ejo nejo bundi biraza gukemuka mwigira ikibazo so turizera ko rero mumeze neza cyane kwa gatanu nk'uyu ngoyo birumvikana haraba bafite gahunda zitandukanye gahunda z'ubukwe bagiye gushyingira bafite abavandimwe inshuti babagiye gushyingira bafite ubukwe butandukanye n'ibindi birori bitandukanye ariko birumvikana hari n'abandi babagize ibyago tumaze n'iminsi tubigarukaho abagize ibyago muri iki cyumweru bose mukomeze kwihangana birumvikana ko nigo rugero ni ku isi turimo iteye abo kuri YouTube murabizi igihe ubutumwa bwanyu tubusomera ariko twumve abari hano imbere mu gihugu kuri 95 n'ibice bitatu mumeze mute mwebwe mwabonye Imana ikingura aramutse neza Fredi ya mbere telefone ya mbere kwivuyeho na mahoro kuri wa gatanu ati sidike waramutseho neza urutayizamu mu Burusiya umumwe amakipe yo mu Rwanda alo sidike waramutse neza amakuru ni meza amakuru yawe ni meza ninde tuvugana nitwa Vanessa kutaruherutse bitera nayo zigiye mugiye mu masomo Ei, wari uhugiye mu masomo? Ego. Amasomo warayasoje se ubu ngubu bimeze neza? Ubu ngubu bisa n'ibigiye ku ruhande byari bimpugije. Wari uri mu bizamini bya Leta se? Hoya, ni muri kaminuza. Ah, nari ngusubije ni muri kaminuza. Bimeze neza ariko? Yego, meze neza.
Ngwai kazo mfuzi kastari. Kastari, na wibu ni injira muri studio ndamuku suhuriza. Gona wajan wika nombi, surika nombi. Yego. Okay, okay. Vanessa rero. Nyite guru niza kuri Clarisse. Clarisse? Eh, Clarisse, mama wanyo kumusi wejo yafashe kuibe ndera? Yego, na wibu. Eh, Clarisse, ugureyo nyite guru ya tanji. Yego. Yaragutumi, yes? Yaragutumi, changu za vumba. Oya? Yeah? Mm. Ariko nk'umukunzi wa BNB nk'umukunzi wiwe. Ndamushyigikiye. Okay, na joya no kuvumba ariko nta kibazo. Wa vumba, vumba se cyane kandi. Yego. Urakoze cyane. Uyu nguyu ni umukunzi wacu. Ubwirijwe ryo ritangiye kuri telefone ya kabiri. Fred uyu munsi urumva atari uza kuba sawa sawa. Yitwa Vanessa rero akaba ari umukunzi wa BNB FM umwezi cyane akaba ari no umukunzi w'ikipe ya APR Football Club nyamukandagira mu kibuga kikarasimitutu iraza gutangira cyangwa iraza kumanuka mu kibuga kuri uyu wa gatanu saa 12 abakunzi b'ikipe ya APR murahari murahari kunzi w'ikipe ya APR murahari saa 12 ngo muze gukubita stade muzuru mukanyu iraza kumva yitwa Trump prezida w'ikipe ya Musanze ati niba ari ekipe yo gutsinda kuri ubu ngubu byoroshye ni ekipe ya APR. Allo. Igeje ati niba ari ekipe yo gutsinda kuri ubu ngubu ni ekipe ya APR. Uyitwa Twishime Placide ke A Trump prezida ekipe ya Musanze ati mazi iminsi mbona igaraguzwa gato ni ekipe ya Izido Kigali kuri iki nato tutayitsinda. Nawanga imbibi bintu twaravuze muri championa bishyushya championa yacu y'icyiciro cya mbere mu Rwanda ni Primus National League ubwo rero turaza kuba tuyigaruka ariko nkubwire ko muri Gorilla Games imikinira hari ku mugabane w'u Burayi Messenger Transport Kering Limited abanabona abafatanya bikorwa bacu ture kumwe na internet nziza cyane ya Mango 4G dukoresha 4G ya Mango ubungubu no kunyagwa zigahera turi kumwe na Rwanda Form Fit Flex G Miha Technologies Limited Agir Dia Paper bakora pampers zitwa Baby Steps MK1 Property Agency iFix Technology turi kumwe na Bank of Kigali Sharp and Skills Pure Ball Airtel Easy Tech Shop EcoBank Ernest Tambere Font Axe Tripika na Inzozif Inzoziro Tochi na Zikasava Plant Dreams Computers turaza kwa duherekejwe na Station za Rubis zikomeza kugira yuko Ultratech na mavuta Prodi Musanga ku Station ya Rubis tripika na telefone ya Techno abo se rero nabafatanya bikorwa bacu twakire telefone nye tuzi dutangira waramutse neza. Hello Fred byagenze gute kuri telefone? Ze kureba niba ari ikibazo gihari kuri telefone kuko nabona bitarimo birakunda. Waramutse waramutse neza kwa maestro waramutse waramutse yego igitondo cyiza urakoze cyane ani seti umeze ute umeze neza nta kibazo nsuhurize nawe uri kumwe muri plato eba ndababwira kabisa umeze neza nyamuka meze neza nta kibazo nyamuka aragira mu kibuga numva ngiyewe ndashaka uyu munsi kureba abakunzi b'ikipe ya APR. Uya turahari. Uyu munsi namwe mwakuzuza stade regionale. Nta n'igihari nkatwe ubwo. Uyu munsi mwakuzuza stade regionale namwe? Kwayuzuza. Abakeba barabikoze kuri uyu wa mbere. Kuzarutegura ATRDS. Ariko nimubanze muboneke kuri match ya champion ifungura. Nkuko ubona no muri Kenya muri Tanzania aho Simba Day na Yanga Day natwaruzuza ubwo. Ngewe ngiye gupima abakunzi b'ikipe ya APR niba bahari. Ariko papa maestro niba jarika hari ndagira ngo mwisabira kantu kandi yaba dahari ndakeka yaba nyumva. Yego. Niba ajagerageza iyo yo muri sport plateau. Ntabwo twakiranye cyane ndetse nkuko iyo wayoboye utwakira. Gute zone ejo yakiriye telefone iminota 10 ahubwo twari tumwirengeje. Telefone zari nyinshi cyane ejo. Muri sport plateau itangiye kabure niyo n'abantu afitemo amayinitsi. Ejo yakiriye abakunzi yaganiriye n'abakunzi cyane. Ariko mamuri benshi. Agiye kwakira telefone akibagirwa bikarangira nta nimwe yakiriye. Mamuri benshi ni seti yari igihe. Yari igihe wenda yakira nke ya paraporo yuko wenda mu bitekerezo. Nta kibazo ariko. Azajya bigerageza ndabizi neza. Okay, okay. Urakoze cyane yitwa Aniseti. Ati abakunzi b'ikipe ya APR ndabashaka kubareba mu byukuri kuri uyu wa gatanu
nubwo haza kuba hari imikino yakinwe mbere ariko navuga yuko nk'ikipe yatwaye igikombe abari bikwiye gufungura shampiyona navuga ko ngiye nka shampiyona iza gutangira neza neza ku mukino w'ikipe ya APR n'ikipe ya Musanze Musanze abakinyi babwiye ko gutsinda APR ku kibuga cya Stade Regional buri wese arazamukana ibihumbi 80 by'amafaranga y'u Rwanda byagahimbaza musiki ibihumbi 80 byagahimbaza musiki niba hakuri notari imwe ni ibihumbi 40 nabyo ntago ari bikeya muri iki gihe abwo kubakinya ikipe ya Musanze waramutse allo ni BNB tuvugana ni BNB FM umwezi wi Joshua Mirire Kimisagara Joshua Kimisagara umeze neza nshaka mu makuru ya APR na Liverpool APR surumva ukeneye maya makuru APR aza gukina uyu munsi uyu munsi yego nibwo APR FC za kumanuka mu kibuga amakuru ya Liverpool amakuru ya Liverpool Liverpool niyo kipe kuri ubu ngubu bimeze neza nubwo mu kibuga itari yabona amanota 3 muri shampiyona. Ndabakunda cyane. Urakoze cyane. Namwe. Urakoze. Tamakuru ya Liverpool. Liverpool ni kiraje insinga cyane kuri ubu ngubu ku kipe ya Liverpool ni kuba yabona amanota 3 ya mbere muri shampiyona nicyo kintu gishoboka cyonyine na ubundi. Ku isoko ry'igura n'igurisha ry'abakinyi Liverpool agezeho kare kandi ibisoza kare. Allo. BNB FM umwezi allo. Yo, allo BNB FM umwezi. Ubwo ni Olivier mu ngororero isovu. Yego Olivier. Yewa na tuba kurikiye tubaye n'ikaze. Isovu ni hagana he? Mu murenge wa Sovu wenda kugera muri Rutsiro ubundi wambuka gake witugera muri Rutsiro. Urambuka gatuka tugera muri Rutsiro. Ubwo umva tuba twateretseho. Muratwumva neza aho ngaho? Yewana tuba tubumva neza ariko mumbwire uwo mu Rusiya waje muri Kiyovu ni umufana wa Kiyovu. Nuko muri iyi minsi twahuye ni. Bantu ngo urucaca rwamanuye uwitwa Vladimir. Irindi zina ntibaza gusaba kugenda ndi. Umukinyi w'umurusi ukomeye yaza mu Rwanda cyangwa ari ukuntu biba bimeze yiberemo za njoro zo mu Rwanda wa muvandimwe we nanjye mbaza mubaze rero ariko ni umurusi yawe yaje mu Rwanda ntabwo bazatubera nga bamwe bavuga ngo nimba ari poche yewana simbizi tuba turabakurikiye urakoze cyane jadu waramutse neza waramutse uyu muvandimwe w'Isovu ati uwo rutariza mu Rusiya koko arawuhamya mu Rusiya aza gukina mu Rwanda urucaca wabimenye ko rwandikishije muri Ferwafu mu Rusiya si wabonye ama video yarasiraga guhaye uretse no mu Rusiya ariko twatunze abanyabrezil icyo gihugu cya mbere se iki kuri identite yabo tuzi football ikibazo ntabwo ari nationalite y'umuntu ikibazo ni icy'abashoboye oya gusa ikintu cyo bari mu Rusiya ntibivuga kazi football ariko kandi kuba ari umurusiya waje gukina mu Rwanda ntibivuga ko atakina football ntago ari igitangaza du telefaso ntekereza kaje guhembwa gusa nyine uyu muvandimwe w'Isovu akubwira ati umurusiya sakazi se uzi umupira aza gukina mu Rwanda none se ntabanyamahanga dufite bakora akazi hano kandi bo muri ibyo bihugu bikomeye uburebye hano wasanga nta munyamerika uhakora barahari none barahari barahari cyane barahari none nese tuvuge ko uhembwa menshi ubu mu Rwanda ari umunyamahanga na logique ibihari gusa na nibereye kumwe n'umusherishera aha ngaha ariko nabonye kari kumwe namaza ntize nyakubaha amafashe cyane cyo kuzana mu Rusiya arambwira ngo Otani yari meze nabi Wewe umusheshe. Ati nange niwe sigira nkuru amakuru. Atamateka tubwira ko bari abantu ngari bo Otani tinya. Otani meze nabi. Ati Otani ari bitinya. Ati rero naze yarwane nayo. Vladimir rero. Okay. Niba ari Vladimir. Arahagira ku wa mbere y'icyumweru gitaha. Turabigarukaho mu kanya. Kuri iryo soko ry'igura n'igurisha ry'abakinyi kamem rya Fred Isamu Manura bari kuri YouTube bamubone
isura yibona gute ko araza ntabonye njye ama video ye abonye babnyugariro bazamwumva kuno uko nabonye za video ze muri rusange zimeze turaza kubigarukaho rero muri rusange mukanya gato ya dusesengura isoko ryigura n'igurisha ry'abakinnyi hano imbere mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu risa nkaho nanubwo ngo risa ryamaze gufunga aho byemewe n'amategeko ryamaze gufunga ubu rero nta mukinnyi mu byukuri wakwinjira mu ma equipe avuye hanze yewe nta n'umukinnyi ushobora guhindura equipe yaba hano imbere mu gihugu ajya mu yindi equipe imbere mu gihugu so birumvikana ko rero isoko ryo ryafunze ryashyizweho mutemeri Burundi ati ati woni maneko nta mupira yahamya umuzamucunge neza mumbwire muri Manchester United yitwa Yusuf Ndinshimimana Isaac Emmanuel ati bonjour comment ça va radio BNB nous sommes ensemble jusqu'à la fin de l'émission arakoze cyane Isaac Munezero ndibaza kuri Manchester United ababaza byinshi ati kaze banyirabyo mumbwire avugwa muri Manchester United byo byo ni bisanzwe kuri uyu nguyu Jado wazati twaye kaze ndabakurikiye ndi Nyamata mumbwire makuru muri Man United turigarukaho Tigo Nyamata nawe ati mwaramutse neza abantu mugaragiye ayo meza ya plateau se ko mbona United yacu isigaye ku isoko murabona iraza kubona abo yifuza nyuma hanyuma Ronaldo aragenda cyangwa murakoze ya Tigo ati morning banyirabyo turi kumwe cyane yitwa Muvara Jean Paul Nibizi Ivan ati umva turayuzura kuko ejo ni weekend kandi bashyize ku masaha meza ndashaka kureba mu byukuri abakunzi b'ikipe ya IPR nibizi iva ati papa maestro ndabona muri studio light ari nyeya sure aya light nyira irasanzwe waramutse neza abutseza BNBFM waramutse yego ni ndoya wa Isaac Nyanza yego ego igikona turakica tugipfurama barwose hariya uri umufana se wa Musanze Musanze ndi umufana wa Rayon Sports ariko Musanze ndayifuriza amahirwe kubona rwose kimfurira urifuriza amahirwe Musanze yitware neza abafana nabo nibyo ngibyo rero turabumva igura koze cyane uherereye Nyamirambo isoko ryarimuye okwi se byarangiye gute muri Murera wapi okwi biragaragara ko nahana azakinana imbere mu gihugu ha icyovu izakina ryari cyovu sport izakina ku munsi wejo mba ikaze mutugezeho amakuru ya Arsenal yitwira dukunda Aimable Rukundo Yasin ati ni kuri ndabakunda cyane urakoze cyane Yasin yitwa Egan Gift ati 5/5 turi kumwe nka fan wanyu wa mbere urakoze Munezero nabo butumwa bwawe nabubonye morning papa maestro nsuriza Castan munyurire muri Manchester United yange ese Casemiro ageze hehe Anthony we ba arazi Manchester byose nibyo tuza kuganiraho cyane ku isoko ryigura n'igurisha ry'abakinnyi kuko uko byanjye na kose Manchester United igomba kubona abandi bakinnyi baza kuyifasha muri uyu mwaka w'imikino dore ko intangiriro zitagenze neza ndakira telefone ebyiri some n'ubu butumwa nyabuna murangize wenda gato kuri YouTube butumwa ramutse neza bavandimwe mumbwire kuri Casemiro tubaza gukomeza kugenda turebe ibigezweho amose dusenge ati kazi banyirabyo ndabasuhuje banyirabyo bakurikiye nibere hano mu gihugu cya Norway Casemiro muri Manchester United ni deal nziza bas ariko bazane na Anthony from Ajax Amsterdam Hello Wi ndakumva Salama waramutse Waramutse neza Sidike Ndakumva neza muvandimwe Ni kuri BNB FM umwe Ndabakunda cyane ariko urakoze cyane ariko Akaradio bigemba nagashyizeho haba mu gitondo haba nimugoroba Ni ukuri kw'Imana cyane rwose ndahamagara ubu nibwo bwa mbere ntabafatisha gusa ndishimye cyane urakoze cyane uherereye hehe Rwamagana mu murenge wa Munyaga mu mudugudu wa Kigali ndahareba i Rwamagana n'ahantu hakomeye abantu baho bose
bakunda kubusanga ngeraho ngo cyane kwamagana n'ahantu hakomeye cyane yego urakoze cyane twa udu telefone twa utradusanga amaradiyo akururana kubera nta muntu nta muntu uzongera kubangamira ikipe yanyu duhari irwamagana ubu ngubu eh atiryamye urwamagana ganagari rwamagana irwamagana cyane abantu kuri BND mwese n'abakarariste urakoze cyane urakoze tuyishimye ngo bahita gute irwamagana irwamagana eh mu yandi magambo ni irwamashyo namagana ah wow cyo kiza cyo kwicana abasaza ntago ari ahantu wabonetse hose irwamagana wahavuga twamerana nabi wagira n'icyo hatwara ntago twiteguye kumworohera ntago twi niriya ekipe umuntu uzayibona uzayibonera kuyibona ngarazaza na zamu yenzaga njya kuyireba n'inanini nimujaga muzamufita babarengera bangana n'ibiki ariko tuzabwira ngo no ariko izamuguze nk'amatelefone nakiriye yahari aha rega byari ubwo bazi ko akanya ati ubu ngubu nibwo tugiye kubona yuko washatsi wacu urega ubu bazi ko twabyibagiwe hazagira wongera kuyibona mujye muyireka yizamuri n'imanure abantu baho banyandikiye ngo ubu nibwo tugiye kukubona ntibaze mugiye kubona ngo nibwo tugiye kukubona yuko nahise ntibakubonye ariko bwarakeye ibyo yose namenye icyabaye ikibazo kimaze gukemuka ko mbagiye kubabwira ngo mwambonye uzagira umuntu uzayibonera iriya Rwamagana FC so ni ibyo ngibyo rero ni isoko ryigura ni shampiyona jado shampiyona iratangira Primus National League sezo 2022 sezo 2023 ni byiza navuga ko nyuma ya periode ya COVID-19 ni sezo ya kabiri tugiye gukina noneho navuga ngo irambuye ifunguye imikino 30 2021 hakinwe imikino mike ya birumvikane ya sezo sheya kuna kuvuga ngo ni sezo yuko y'umunota w'ubwenge ariko navuga ko uvuye umwaka ushize n'uyu munsi bitanga icyizere yuko shampiyona izakinwa iminsi 30 mbere y'uko ino shampiyona itangira kuva ku tariki ya 6 z'ukwezi kwa 6 kugeza mu ijoro ryakeye ama ekipe yari yemeye kwinjizamo abakinnyi bava hanze baza mu Rwanda cyangwa bo mu Rwanda bajya hanze cyangwa bo mbere mu gihugu bava mu ekipe imwe bajya mu yandi kuva ku tariki ya 6 z'ukwezi kwa 6 kugera mu ijoro ryakeye itariki 18 iri soko ryashyizweho mu temere isoko rya yafunze goto ryaremuye nawe ubwo isoko ryaremuye rero icyo twajya mu uyu munsi ni iki rifungukiye burumwe iyo barifunguye se kuri burumwe burumwe ntuzi isoko n'uburumwe wese burumwe yifite yinjira ko yifite so ryahiriye nde rero ryagoye nde sidi reka mbere kuri iki kibazo rwose nkikubaza iyo urebye uburyo abantu bagiye ku isoko ni iki urumva ni bande ubona barigiyeho kweri ikibazo cyawe kiroroshye kugisubiza ndakurahiye ino soko kuva ritangiye kugeza uyu munsi kugeza ubu navuga ikipe y'abanyamujyi ya Kigali irimo iragaragara nk'ikipe iri soko ryahiriye AS Kigali kuko no mu ijoro ryakeye yarayinjijemo undi nabonye wanditswe n'isi nzima undi ni ikigaragaza ko ashobora kuba ari umukinnyi ukomeye Abubakar Sal yes nabonye mu rwose navuga ko abanyamujyi nabonye n'ibinyamakuru by'iwabo byandika ko haje rutayizamu imyaka 22 ngira ngo sinabonye bavuga ngo ni myugariro ra ni myugariro ni iki iki ari cyo cyose Abubakar Sal nuko ino ekipe ya izo Kigali abari kuri YouTube yacu ya BNB abafite Mango 4G twagerageje kugenda tureba mu by'ukuri abinjiye mu muri amakipe nk'atanu ya mbere kuko amakipe yo ni menshi cyane amakipe mu turere biragoye kwitubona liste yego ariko turareba nk'aya makipe atanu ya mbere wenda uko yakurikiranye na sezi ishize abinjiye n'abasohotse abari kuri YouTube barabibona nk'aho izo Kigali injijemo abakinnyi benshi igisigaye ni ukumenya ngo aba bakinnyi binjiye mu by'ukuri bazayihira ari naho tuzareba tunavuga ngo isoko ryayo sofa navuga ko ari isoko ryaba ari ryiza urumva Jarik waramutse neza waramutse Sidine meze neza nawe cyane reka nawe mbanze mubaze iki kibazo turihuta Luka isoko umusifuzi yaravugira ifirimbi ngo riremuye ku bwawe umuntu wereza abandi kweri
kwe kofi imwemerera kujya ku isoko akajya yakahitsa ka pe akajegeza isoko mu bandi n'uburyo yarifungukiwe bose ninde ntekereza ko turaza kurebera hagati ya Rayon Sport na Estoril Kigali ubwo buzaba ubundi bushakashatsi tuzareba ubwo yambwiye Estoril Kigali yabaye direct Rayon Sport itanze amafaranga iguza abakinnyi benshi kuruta Estoril Kigali cyane nawe ntitwireba mu kanya nawe turayifite ntekereza ko ni hagati y'izebyiri Rayon Sport cyangwa Estoril Kigali kuko ziguza abakinnyi zo ziguza abakinnyi benshi kandi zinaguze benshi abanyamahanga buri gihe kuri Estoril Kigali yagiye gitanga amafaranga menshi yari yari APR ariko iguza abakinnyi bake na tugarure Estoril Kigali turebe mu rutonde rw'abinjiye n'abasohotse twibukiranye abantu ko iyi ne equipe mbere yo kugura yari kinyereye ku gikombe cy'igihugu cy'amahoro ngendere ndakuvuga cy'igihugu cy'amahoro akaje nivugira cy'amahoro definition yacyo ntago ndayibona neza kuko iyo igihabwa yo sinyemera so ahis Kigali hinjiye Maniac no mu Cameroon ne Ndikumana Landry mu Burundi Nyarugabo Moise Juma Lawrence so munyakenyuriya yego Jacques Tuyisenge Frederic Odhiambo wonundi munyakenya Edward Satilo mu Mugande Dusingize Imana Gilbert Akayezu Jean Bosco Rucogoza Eliasa Cornel Otin Felix na Bubakar Sari na banga ababinji abakinnyi 13 niba ntibeshye bane batanu batandatu barindwi umunani icyenda icumi cumi n'umwe cumi na cumi na batatu nibo binjiye mu kitabo iguza ikipe aba bakinnyi yinjije bakora ikipe bakora ikipe kuko umuzamu Diambo yajyamo Nyugariro Satiro agafatanya na Kai na Gilbert Singiza Imana bagashyiramo Abubakar Sali wageze hano mu Rwanda ngo sahe neza ijoro ubwo se abadefense tubonye abamediateri yakoresha Rucogoza Eliasa na Juma Lawrence ubwo babiri tubuze mu ndumwe imbaraga nyinshi zise mu busatirizi ubwo imbere no guhera kuri Maniacre akayizo twamugira umudefanseri muri ya kipe ubundi tugafata Jacques tugafata Maniacre na Conelote bagatahizamu ubwo uriye benshi ninde ni Moise Nyarugabo ni ekipe yo baguze ekipe na Ndikumana Landry by the way nawe nari mwibagiwe kuko ni 13 urumva ngo umwizamu washyiramo uyu Frederic Odhiambo defense ugakoresha kuri kabiri Akayezu ugakoresha Gilbert Bumoso ugakoresha Satilo na Abubakar Sari mu mutima ba myugariro ugakoresha Rucogoza Eliasa nk'umukaseri urabyumva Lawrence akamukina imbere ye warangiza ugafata Maniacre Tuyisenge Jacques n'uyu kone bagatayiza mu Nyarugabo Moise na Ndikumana Landry bakasimbura kumva ko gasaguze ekipe aguze ekipe yose 13 y'Estoril Kigali umuzamu yarakeneye kuko Bate Shamiru nibura umuzamu w'umunyamahanga ukabutabanzamo burya uburi igihombo kuri ekipe yayimazemo imyaka 8 ariko kwiimpoza sezebyiri zishize byaramunaniye kwiimpoza sezebyiri zishize kuko ewe wanavuga sezebyiri ariko ni 12 binjiye 12 binjiye 12 kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi n'umwe na babiri cumi na babiri so urumva ugiye kureba rero kuri Bate Shamiru urabona yuko mu myaka itatu ishize Bakame yaraje kena imyaka ibiri ari umusimbura n'ubundi niwe yatakarije umwanya Bakame aragenda bazana Fiacre bamusinyisha amasezerano y'imyaka ibiri umwaka ushize twabonye ko Fiacre niwe wakinaga kuruta Bate yagomba gutandukana na Estoril Kigali rero kubera ko isoko ry'imbere twamaze no kubibona ko nasanzwe bafite abazamu bibagoye byari ngombwa ko bashaka umuzamu w'umunyamahanga ukomeye bazanye Peter Odhiambo ubwo tuzareba uko azahangana na Fiacre ntwari usanzwe uri hariya mu mutima wa ba myugariro batakajemo kuri wa rutonde Mose Rugwiro ntabwo aracyari umukinnyi wabo ariko aracyafite ikibazo cy'imvune batakaje Christian ugiye mu ikipe ya APR Football Club urumva ko Gilbert agomba gusimbura bakabona umukinnyi undi w'umoso bagombaga no kubona
abakinnyi umukinnyi ukomeye ubundi bashakaga umukinnyi ukomeye w'umunyamahanga wakina mu mutima wa myugariro imikino bakinnyi ya gishuti itatu iberetse ko bibeshye ku musore witwa Edward Satwiro babonye ko bibeshye niyo mpamvu bakoze ibishoboka byose indege yamugejeje mu Rwanda mbere yuko isoko rifunga Abubakar Saringo ubundi ni myugaro wa hagati Jado akaba yakina no ku ruhande rw'iburyo inyuma cyane no ku ruhande rw'iburyo mbonye wakina ikipe y'igihugu ya Cameroon yabatangije imyaka 23 natije imyaka 20 yakuriye mu ikipe ya Koto Sport d'Ogarua aza kuyivamo ajya mu ikipe ya Link Sport sezo ya 2021 yarayimazemo imyaka 2 akaba rero aribwo asohotse nyuma yuko yifujwe n'amakipe yari anakoze test muri Slovenia n'ibyakunda uyu musore rero bikaba byarangiye aje hano mu ikipe ya AS de Kigali ubwo kubatamuzi wenda ntibyabuza ko uyu muvandimwe yambereka amafoto ye uyu musore waje hano mu ikipe ya AS de Kigali mu Cameroon si mukuru aga ni mukuru nabonye afite imyaka 23 22 nabonye ari muto n'uyu nguyu akoze yaba ari kuri YouTube baramubona n'uyu n'uyu myugariro niwe ikipe ya Kigali yarayizanye muri iri joro ubwo nawe rero nukureba urwego rwe nabonye ari umusoro ushobora kuba afite igihagararo kasa aguza abakinnyi mana yanjye akose ubusaturo bahise babona yuko bitakunda AS Kigali ifite amafaranga menshi kabisa turaza kuyigarukaho turaza amafaranga menshi ubwo kwa mugani Saturo sinzi niba bise binanga akakanya ndibaza uyu musara zamukoresha gute na Saturo asanzwe afite bishira mbona Latif na ari kwitonda umukinga ubona ko arimo kuzamuka neza yari so n'uyu myugariro rero yarakiri mu ikipe ya Koto Sport d'Ogarua yo muri Cameroon n'uyu myugariro rero ikipe ya Kigali yazanye muri iri joro aba bakinnyi rero bose izanye kongeraho ibisanganywe nawe ngiyemo wa mugani CD kwanza nibyo uvuga byagira n'agaciromo ku ruhande rumwe kuko hari abakinnyi benshi yongereye amasezerano bishira yongereye amasezerano uyu musore mukonyo yongereye amasezerano rugira yabo yongereye amasezerano ukajya hagati mu kibuga niyo nzima Haruna yongereye amasezerano sibyo ndi bongereye amasezerano ninde mu bicabarara Chabas. Chabarara yongereye amasezerano. Gufasha abakinnyi batanu. Wamuvuze Hasani? Hasani namuvuze. Okay. Ufasha abakinnyi batanu ukabongera kuri aba 12, 17. Ubibazemo ibyo byombi ushobora gusanga wambwe ino kipe irimo zitanze amafaranga menshi nayo. Cyane. Gishoboka ko ishobora kuba yangana. So ni iyi rero isitoki Kigali bwo isoko ryarimuye bari mu ntambara zo kubashakira ibyangombwa. Nico giye gukurikiraho gusa kuko transfer bagize ngira ngo turaza kumva umuvugizi wa Ferwafa procedure igenda gute kuko ari iki kintu abantu ntago bagisobanukiwe cyane Jado mu byukuri transfer ikorwa gute nyuma y'ino no hakurikiraho iki kugira ngo umukinnyi abashe kuba yatangira gukina iyo rero ni ikipe ya AS de Kigali mbwira abantu ko Gorilla Games nayo turi kumwe imikino ku mugabane w'Uburayi ku mugabane wa Afrika n'andi hose atandukanye imikino irari muri Gorilla Games weekend iba yatangiye ariyo mpamvu rero navuga yuko muri Gorilla Games abantu baba batangira kugira gute gutega no kubetinga hakiri kare cyane AS de Kigali rero twabibonye abakinnyi 12 isora abakinnyi 8 barangaje imbere na Abubakar Lawal werekeje mu gihugu cya Uganda Ishimwe Christian Jean Luc yabivuze yerekeje muri APR FC n'ibizi Ramadhan nawe aramukurikira Ndekwe Felix yerekeza muri Rayon Sport Bate Shamiru Nyango na ekipa arabona sinzi ndabonye nta kenda tuzareba Abedi Biramahire werekeje muri Oman Rurangwa Mose muri Police na Sugira Ernest werekeje mu gihugu cya Syria aba rero ni ikipe y'umujyi wa Kigali iyo kipe y'umujyi wa Kigali nibyo ngibyo rero tujye kuri Rayon Sport Rayon Sport nayo isoko ryaraye rifunze yinjijemo bande isohoye bande nayo ni ikipe abari kuri YouTube barabireba ahubwo irenza AS de Kigali ni Rayon Sport nayo urebye abinjiye n'abasohoka bajya kungana Munati mu banyaro ko handikishwa abanyamahanga 8 mu Rwanda AS Kigali ka ifite 9 izabandikisha gute nibyo igihe tegekuye close irimo oya sinekereza ko mu gihe wemera abanyamahanga batanu mu kibuga wazitiranga abanyamahanga 8 ari bikipe izagera
kuri list ya sezo. Rayon Sports nayo ngiye rero abakinyi benshi cyane, ikipe ya Murera nayo iguze abakinyi. Ureka tu abari kuri YouTube badufashe tubare neza. Nge na wendi ko barabikanjabuka. Yembaza 12. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ariko ahangaha sindi kubonamo kamara nimwamwe nimwamwibagiwe kamara ntatwe kamara twamwibagiye eh reyoni ifite abakinyi 18 bashya 18 bashya na 17 basohotse niba nibeki niza nanyuma abasohotse umwe babiri batatu bane batanu batandatu barindwi umunani icyenda icumi 11 12 13 14 15 16 17 18 Rayon ire ku 18 njiza 18 Amakipe yacu Amakipe yacu bari fire kabisa Eh je dou Nibwo bwa mbere nabo 18 yinjiza 18 kandi rashaka igikombe uyu mwaka Cyane ni ngombwa itanagitwaye ahubwo umutoza abugishije giye bari mu mazabira Eh Uzoka no mu president tukwe Injiye rwatubyaye Abdul injiye hirwa Jean Didier ngenda y'Imana Eric Ishimwe Jackson Patrick Kanamugire Roger Mucyo Didier Junior Ganijuru Eli Ishimwe ndekwe bavakole Felix Nkuru Nziza Felicien Tuishime Arsene Mbirizi Eric Iragwa Haji twagira Yesu Amani Paul Wede Iraduko na Pascal Rafael Asalue Traore Abubakar ndetse na Kamara Aba nibo binjiye muri Rayon Sports Ni bavugurura rutonde Brisa ruvugururi. Gira Brisa ruvugururi. Shiro na kamara. Ugaze kuruzana rwuzuye. Turuganireho rwuzuye. Nibyo ngibyo rero kuri Rayon Sports ngo turaza kurugaruka ho rwuzuye neza kuko araburaho umukinnyi umwe 18 nabo barasohoka. Ntabo yibagiwe hasohotse Kwizera Pierre, Kwizera Olivier Muhire Kevin. Ari indi mention ahubwo tutagiye dushyiraho nayo. Erekana yiba yabaye. Ariko kuki mwumva ko Rokrito mara bakinnyi gusa. Nabatoza? Kanabatoza bari bashya. Na Rayon Sports turaza kuba turugaruka rwa ruvuguruye neza. Kuko ikitandukanya na AS do Kigali. Ariko abakinya. AS do Kigali basohotse transfer ariko abaki tureba nicyo kintu kiba kirebwa cyane za transfer. Ufite mu handi magambo icyo turi butuma cyangwa impamvu ikipe bari nki ibyo uvuga ni ku Rwanda rumwe bifite ukuri ariko wenda twahiniye ku isoko wenda rya bakinyi kuko abatoza barakinjira ari amakipe adafite abantreneri ariko nabo bari ku isoko niho ba gusa nyine nyuma yabo 18 ntago warinze ngo hiko harimo abantreneri bane bashya mu ikipe ya Rayon Sports icyo gihe rero ku muntu ushaka igikombe ni challenge nubwo yandi magambo cyo kuvuga ikipe yose ni nshya ikipe ni nshya yose urwa Rayon Sports Brice araza kuruvugura neza iyo nabonye barimo batubwira ko harabo yanditse kabiri Nasanogo ya mwanditse kabiri turaza mubasohotse mu basohotse aze kuruvugurura nyamukana gira mu kibuga kikarasimitsutsu Jari Katini yari imaze igihe ku isoko ubona ko yari itanga gafaranga gatubutse akinjizamo abakinnyi benshi ariko uyu mwaka se bwo bihagaze gute Freddy nabo aradufasha bari kuri YouTube babibone n'abari kuri 95 n'ibice bitatu nabo bumve muri APRFC abinjiye nige na Clement kuva muri Rayon Sports Ishimwe Christian kuva muri Aizdo Kigali Nduyimana Fabio kuva muri Musanze Nibizi Ramadhan Aizdo Kigali nabo bamukuye Ishimwe Fiston kuva muri Marine Taib Mbonyi Umwami yavuye muri Espoir Widuhaya Abubakar kuva muri Police ndetse na Tuyizere Jean-Luc umuzamu bavanye muri Marine mu basohotse n'abakinnyi urebye ni batatu Saimana Aimable Jacques Tuyisenge na Sanzefura Kedi akaba rero gusa ngo bivuga ko yahawe amezi abiri akorera mu irerero ubwo Kedi waracyari umukinnyi wa PN uko tari yabona mu byukuri aho yerekeza APRFC Jado urebye ni bakeye ya paraporo yandi ma equipe na turi bugarukeho abinjiye nabasohoka rebye ni satire y'ikipe nubundi yabo babasanzwe jarike nago yinjiyemo abakinnyi ni continuity urumva kuko APR Football Club umwentraîneur mukuru amaze imyaka itatu iyi ni sezo ya kane nta byinshi ahindura biri no mu makipe no sezitanze amafaranga make kuko amazina yabo bakinnyi ari aha numva ko nta mukinnyi urengejwe miliyoni 15 muri aba bakinnyi bose umukinnyi hashobora kuba araba exception Ramadan waguzwe miliyoni 15 ariko kuko yari agifite amasezerano mu ikipe ya AS do Kigali agomba gukuramo miliyoni 9 akazi ya AS Kigali
Yeba ubwo nuga ngasigaranye miliyoni 6 bamwongera izindi miliyoni 2. Ubwo asigarana miliyoni 8. Ariko APRFC wenda turavuga abashya binjiye tunareba n'abasohotse inakoza akazi gakomeye mu kongerera amasezerano ahubwo abakinnyi bayo benshi kuko ugiye kureba baruboneka ukajya kureba abasore nka ba ora musore yitwa nde Nshuti Innocent Mugunga Yves harimo abandi bakinnyi bandi nka batanu ngira ngo APR yongere amasezerano yongere amasezerano mu yari isanganywe banzotanga kukazanye na ruboneka bagire wa mwana Yunusu Yunusu yongeye amasezerano urabona ko kwikipe ingabo z'igihugu nta byinshi yere ku yabakinyi sofa babiri kuko ibya kidi ntibirasobanuka ni batatu wenda na Eritier nawe wagiye muri Marine akubura baba muri kuyagiye muri Marine saba ari muri sikire n'umundi yape bamutije Marine abigira abi ahinduranya na Jarik tuyizere Jarik so naba rero nibo bakinya APR yaguze uiduhaye Abubakar bakuye mu ikipe ya polisi Taibu Mbonyi umwami wavuye muri Espoir Ishimwe Fist wavuye muri Marine Ramadani wavuye muri Estoril Kigali na Ishimwe Christian Nduwimana Fabio ndetse na Niyigena Clement buri sezo APR iguru umukinnyi muri Rayon Sport yatavuyemo ntago Amerika tiba yuzuye umwaka utaburiya ni Brazil oye jate watagira ku predicting umwaka utaburiya ni Brazil kuva 2000 akso ambwa ni burira hafi buri sezo aperi gurubu kiryi sezishize yari nde harya Jiliberi mugisha nibyo sezo yabanje aga yandiyo muri covid yari wa wundi ifini ngoko indi yari yabanje abwo bari nk'abatandatu ba Jabiri ba Sefu na ba Sefu akwa mugandi ifini ngoko buri ase kibazo cya obesity ko umuntu akina buhoro oya sigaye mbona gonga ni inkokora ziterana nawo banzamo buryo narabibonye sigaye gonga ni inkokora amenyeye kuziseseka beje bune honye aga sisitema budura mu ikarita y'umuhondo buri sezo mwaka utare rubwo ni Breze ani sawa cyane ineze do kigaruka itangiye kuba kubaganira buranayo ndakubagara bibiri by'abandi abonye ko byatangiye sizini bari kuyemo babiri iri gukubagara bibiri by'abandi bakutaha se bahava mondera nawe biragoye nyarwanda wundi muti eh kwitonda ari Rashid Rashid Karisa kwa pa cyane nyarugabo moyize nawe nakiramo season nziza rega nta nubwo batinya kwisubiza babo Fiacre nitware neza ureye na Fiacre yagaruka so yerero ari gutaba faraga ufita faraga yafite ya APR equipe meaning a business si benshi wa mugani yo yinjijemo cyane ndetse nabo yasohoye si benshi cyane ubona ko yo ni continuity mukanya turaza turebe asigaye Kiyovu Sport asigaye Police FC tuze kureba n'izindi kipe twabashije kumenya byibuze no gushakisha abo binjije kuri iri soko nkubwira ko rero uca gudukurikira n'ibiganiro bindi bitandukanye we ukoresha internet ya Mango 4G ukuru ubu bigezweho ni unlimited smartphone unlimited kaba rero ariyo igezweho pack ya smartphone unlimited pack ku mafaranga 15 gusa ukaba ukoresha internet ukwezi kose nta kibazo na kimwe uhuye nacyo 2550 niyo nimero yo muri Mango 4G no kumbuga nkoranyambaga barahari aho hose rero nta kibazo tume kandi na Airtel nayo Airtel Money wakohereza hirya no hino ku mirongo inyuranye hano imbere mu gihugu amafaranga nta kibazo na kimwe nani cyo bari bugukate iyo rero ni Airtel ndetse na SIM card yabo urayabona yose na ya 4G satanu zamaze kuzura tugaruke mu kanya tukomeje kwiganirira ku mpira wacu
dukomeze kubashimira cyane bo bose mu gikomeje gushira ushinge rwanyu kuri 95 n'ibice bitatu twe twitwa BNB FM umwezi turi radio y'imikino tuganira imikino aho ibiri hose cyane cyane yayihwacu mu Rwanda tukayijyamo tukayisesengura cyane byose biraza guhirana rero n'itangira rya champion y'icyiciro cy'ambere mu Rwanda mu mpira w'amaguru turimo turakomeza kugenda tuganiraho cyane cyane turebe uko isoko ryigura n'igurisha ry'abakinnyi ryasojwe mbere ko tuza kwinjira kuri uyu munsi hari imikino ruzwi uyu munsi hari imikino ya championnat nke nari mbizi twahere ku isoko ne tuba ku isoko noneho turajya mu gikoni uraza kumva ubutumwa turajya mu gikoni uvi Musanze ati giye cyo gutsinda APR ni iki sasa Kumaze iminsi mbona bayigaraguza gati ngo ngiye cyo gutsinda APR ni iki ngiki mesa APR ni iki nari gusa ariko buryo watsinze ikigugu wa muntu we uraza utagatenga ikipe imwe iyo nayo ntago ari imizi none ko ruko ni morale bamanukanye bavuga bya bindi bya ligi yanyu ikinirwa gati y'amakipe abiri igapimirwa ko umwe yatsinze undi tujya mu mahanga batugaraguza gati kagira ah karashe ntago wemera iyo mbaduko ivuye Musanze ibyo birutswe no kwambira ngo twebwe Musanze ku isoko du produise batanu felicitations mwarabikoze cyane sazitatu za produise abandi batandatu nta gikombe mufite ntacyo muteze ariko ba produise umwe wo muhaya APR good iyo ni achievement produise umwe baramu uwo ni umusaruro erega hari nabandi bagurishije ahandi abandi urumva Musanze Espoir Bugesera Marine bagiye mu mujyi wa Marine wo gutanga umusaruro kuri iri soko ara na ma equipe yo muri middle class iriya ni objectif yabo bayigezeho tamiye bikaba mata bya yamavuta yo wumvishe ngo Musanze ifasha umwana wi Musanze imukizemo ibyangombwa byose imukize kwitaramo equipe nka APR Football Club ikamutanga warenga 15 bwana Trump wakoze icyo gikorwa uragenda muri kagasembuye uproduiza ukiheraho nawo ubwa wiyakiremba nawo ubwa wiyakire atari ko ariko nayihaye abakinyi ndagomba no kuyitsinda nibyo butumwa yatanze rero yo ni Musanze nkubwira ko rero Rwanda Farm ni uruganda imyaka ariko nibyo ari muzemera ka APR ikome andabwira ngo ndabyemera ariko ngenda byemera ariko barabizi barabizi nyamukandagira barabizi ikipe murayitiranya hanga Rwanda Farm rero nayo turi kumwe ni Matera imyaka 40 mwaka utazi iruzura neza uruganda rukorera abanyarwanda Matera nziza cyane Matera nyarwanda kuko biragoye kubona umunyarwanda utaryamira Matera Rwanda Farm nuko abiri Matera ikomeye kandi ihendutse hirya no mu gihugu rero izi Matera ziraboneka muri expo yarangije ubundi kwa kabiri warayiguraga 10% bakayikuraho uguriye no kuri website yabo ndibaza ni promotion ikindi no kuri website www.rwandaform.com igihe cyose wagurira Matera Rwanda Farm uciye kuri website yabo ukagabanyirizwa 10% muri rusange ubwo ni nako turi kumwe na Jirdi ya Pepa n'uruganda rudukorera Pampers nziza cyane zitwa Baby Steps ni Pampers nazo zishuti y'abana shuti y'abana kuko umwana wese wambaye Baby Steps abatekanye umunsi wose nta kibazo na kimwe afite Ize Tech Shop umucuruzi wese ukeneye kuba yagurisha ibyamenyekanisha ibye murangire Ize Tech Shop Ize Tech Shop urafata business yawe ugenda ufungura iseta kuri Ize Tech Shop abantu abakiriya bawe abari basanzwe bakuzi n'abandi bashya bakumenya bose bakusure muri rusange biciye kuri Ize Tech Shop ushyireho byose ucuruza abantu bakumenye hirya no hino Ize Tech Shop rero n'urwo rubuga rwiza umucuruzi wese yashyiraho business ize kugira ngo abashe kuba yamenyekana biroroshye cyane kandi abakiriya bariyongera ku bwinshi bahamagare kuri 0709 000 2679 iyo rero ni Ize Tech Shop so nibyo ngibyo rero tukiri kuri iryo soko duherutse rero equipe ya APR tujye kuri Kiyovu Sport nayo ni equipe kuri iri soko ni hatanzwe Jado yararirembye irarirema kugeza mu ijoro ryakeye urucaca narwo rwari ku isoko rushihigahiga icyo rwagurayo kugira ngo rutangirane shampiyona kuri uyu wa gatandatu ruri mu karere ka Bugesera n'abakinnyi so Fred Nibudu rarufite urutonde rw'urucaca nabo turebe abinjiye ndetse n'abasohotse ku ruhande rw'urucaca hasohotse abakinnyi bane bonyine rwasohoye abakinnyi bane bonyine Dusingizimana Gilbert Ngendahimana Eric Ishimwe Saleh ndetse na Emmanuel Okwi nawe waraye adatsizwe ku rutonde rwa ekipe ya Kiyovu Sport mubinjiye rero muri Kiyovu harimo umunyafrika yepfo yitwa Riyad Norudien akaza Hakizimana Felicien
bakuye muri muri Marine, Mugira neza Frodoal nawe bakuye muri Marine, Runanira Amza bakuye muri Espoir, Iradukunda Jean Bertrand yakinaga muri Botswana, akaza kandi irindi zina ryinjiyemo Jean Luc ku munsi weje ngo yangwa rutayizamu mu Mugande, Erisa Sekisambu sinzi nibo ndarizuvuga neza, akaza umurusiya Vladislav Kolmichen, akaza Kim Dieme ndetse n'umunya Senegal Ndiaye Basiru, nibo bakinnyi binjiye ku ruhande rwa ekipe ya Kiyovu. Abakinnyi 9 9 hasohoka 4. Mu bakinnyi bagiye Kiyovu navuga ko hanini ni babiri bo mu ikipe ibanza, nubwo na Gilbert yakinagaho rimwe na rimwe, ariko ni babiri bo mu ikipe ibanza. Njyewe niwe nabara cyane Kitakaje, naho Sare na Gilbert ntago bari abakinnyi bahozaho, ntago bari abakinnyi bahozaho nka sezo zabanje. Uyu nguni wakinaga cyane Ishimwe Sale, ariko sezishize wakinaga ya Gilbert, wenda byibuze gake gake. Kuri Eric no kuri Okwi cyo ni igihombo, ni igihombo ino kipe itakaje umudefanseri wari wadutunguye yagira sezo nziza, itakaje rutayizamu wayo, navuga ko yari umwe mu barideri bakomeye bino ekipe ya Kiyovu. Numukino rutegerejwe n'ama ekipe menshi yamwifuzaga, we buriya na Kareba ari mu bakinnyi bari solicite n'amakipe menshi hano mu Rwanda, kuko izi komeye zose zemera abanyamahanga zamukozeho. Karebu we namenye ko na APR yamushatse ukuri. Karebu buriya APR ikora ibintu byawe bucica, ariko hari igihe bari kujya gutungurwa ukabona bimenye Imana Bonfils Karebu yambaye umwambaro w'umukara n'umweru, none se ko ari Eligible mu bakinira APR yakina nk'umunyarwanda, kandi sibyo bari ubwa mbere na Isagira ngo byarabaye na ba Messi byarabaye, na Bangando Mari byarabaye, kandi batakinira ekipe y'igihugu y'u Rwanda mu Mavubi. Gusa nyuma yabo ntago byagiye bibaho gake, ubanze ubundi se sabo bonyine na wundi mukingira ngo akineye APR utari selectionable kuri ekipe nationale, numva barabo ngabo bane bonyine mu myaka yatambutse. Emmanuel Okwi ni igihombo gikomeye, kuko mu gihe adahari twabonye icyo Kiyovu ihomba, mu gihe hari twabonye icyo Kiyovu yakunguka. Sinzi niba uyu rutayizamu wundi w'Umugande Elisa Sekisambu nawe ashobora gukora ako kazi mu myaka nk'ine ishize, yaba muri Gor Mahia ntabwo yabaye umukinnyi wafatishije uhozaho, kandi atari Gor Mahia ikomeye. Muri KCCA bahisemo kutamwongerera amasezerano, yari mu bakinnyi KCCA yarekuye itishimye gukomezanya nabo, kimwe na mugenzi we Patrick Kadu, na amazina akomeye kipe ya KCCA yasohoye, ndetse na Murushid Juko ngira ngo abantu bisa nkaho bibatunguye. So umukinnyi mubi, mwibuka ko mu bihe bye byiza yaba mu ikipe ya Sport Club Villa ndetse no mu ikipe ya Uganda Revenue Authority yari umwe mu bakinnyi b'imbere bakomeye bacyaye banahozaho muri ekipe nkuru ya Uganda. Ubwo dufite amatsiko yo kureba cyaba kimurimo cyo yatanga mu ikipe ya Kiyovu Sport, inakoza agashyikaza na mu Rusiya ngira ngo mu Rwanda aherukaga Burusiya, ari ekipe nkugeze kuza gukina mu Rwanda muri za 80 ivuye mu Burusiya, buriya nka Migambi nibo bayibuka cyangwa ba Gatare nazihondagurirangije irigendera. Uyu rero ni mu Rusiya Vladimir, ariko nabonye ashobora kuba hari ari ntasikuru tukari umukinnyi, kuko nabonye ahantu ahaca yihuta hose sizo 8 zimugaragaraho kuri kuri transfer market ye, akuranye n'amakipe 16. Ako ngiye nabwiwe ntuza nabwiye imisi y'umuzanye nasanze cyane cyane ari hanze y'ikibuga, ntabwo bitandukanye n'ibyiri muvuga kuko umusherishere amaze kunyibwira ntagara amagambo nakuye ku ruhande anyibwira ko misi y'umuzanye ahangaha ariyo kurwanya Otan. Aya ni Otan, ariko Otan yacu ntagikakaye buretse se ndamubaza nti se Otan uraza kuyirwanya gute? Ntaho nta hantu na hamwe wamenera kugira ngo utegure ahari
ibitego ngatsinda humirisho gura niba misiyo ye gutsinda ibitego azayitsinda mu mezi atatu akaba ari gendeye zimbizi ariko iyo rokoro si nziza yego Vladimir Jarik wacu kumbuye usanga se yakinnye hehe nico cyantunguye ngiye kuko aragenda cyane amakipe abiri sidike kuri sezimwe nabwo bitari mu ma champion akomeye cyane wenda wavuga ko ari championa ziteye ubwoba urebye tushusho nuko jadambwiye ati kuri YouTube abantu bose bakomeye ariko ndebye dushusho nabonye afite muvuma nziza yaba amashusho yaba iki ntago amashusho burya ukata kubonye ariko buze ko najya mu kibuga YouTube bikangurisha wowe ubu biragoye ntago bishoboka ntago byashoboka muvuma za rutsa izamu sanswe ukira naho kazikora ugagi nabyo najya mu kibuga YouTube bikangurisha YouTube ikintu dakora YouTube kuko okay hari hari mu producteur ubwo ngo nshakira action zimana ko byakunda Freddy jadaka bameze neza nshakira action zimana ko gusa nayo nabonye ama video ye mu byukuri ni izina rya twarimenye kuri BNB kuva ejo mu gitondo baterashora ko ari umurusiya ejo byirirwa barimo barareba uburyo yasinya amasezerano ikaba byashyirwa muri transfer ye nako muri systeme byaje gukunda rero ku mugoroba yabarizwaga muri Maldives umuntu akinye ahubwo nabazema 16-18 Maldives bakina umupira muri Maldives ni ikirwa giherereye mu nyanja y'Abahinde niho cyo kirwa kiri si kirwa twumva mu mupira w'amaguru cyane shobora kuba nda mupira w'amaguru atari no sport yabo yibanze ko ni kirwa kibona kiganjemo abantu bafite inkomoko mu gihugu cy'Ubuhinde cyane niho umupira w'amaguru wawo ntago wenda ari ku rwego ruhambaye cyane ariko niho no mugabo gusa nabonye tumuvoma twari gudu tumuvoma twe nge nadukunze byo nitaye ibyo kuvuga nitaye ibyo kuvuga ngo ibindi bizagenda gute na YouTube vuba twari twiza kuri ya video wadusharinze mbona ni rutayizamu mwiza shobora kuba ya pivota kuko ni namuremure metero 184 burya barimo igihagararo shobora kuba yakinana n'undi muri box ntabwo ari bibi tushe ya baro nabonye atari mbi ni recommendation yande mva naba manager utamenye nyine abantu baba bafite abakinnyi ariko bivuga yuko uno mutoza shobora kuba yaramuza yaramuzi tukwa ashokwara ara yaramuzi uyu Andre Alain no mutoza ikipe ya Kiyovu iyi ni sezi zirukanwa mu batoza benshi nanye narimenye ku munsi yo ndabikubwira ariko na bati mu Rusiya ku munsi yo bisa nkaho byacice ari ku mugoroba nka saa 4 saa 5 iyi ni sezi ishobora kuzateranya abatoza n'abayobozi babo mujyitwenge iki Vladimir rero ngo ategerejwe ikigali ku wa mbere cy'umweru gitaha nagare Vladimir Vladislav Kolomichin ategereje ikigali ku wa mbere gusa gugira muzi kuva gugu muzi uwo muntu ashaka byibuze ni umukinnyi uzwi muri gugu bigaragara ko uko biko byagenda kose nibitagenze neza ntibyakuraho ko ni rutahizamu uje byivuze tubigaragara ko ibyo rero ni insubizi Kiyovu yawe ibaye umuzungu wa kanga uyu ni umuzungu none Tenseri nta gisobanuro cyo kiri dushaka reka nkubaze jadu wakiga ko ni umuzungu wa kanga uje gukinira Kiyovu Tenseri ariko mbere ibindi byose Tenseri ikibazo gifite ku mutoza ntabwo gifite ku bakinnyi igifite ku mutoza sore mbona ufite na fresher sinzi nimba ubushye bw'inazabushobora rwose ko ni umusirimu kandi wagiye akina ara amamacha mwitwaraga neza ubyaba mu birwa byaba he ariko ntacyo azabaza agatorwa nka man of the match ntacyo azabaje twambaye aje twambaye aje mu gihe cyiza umura kaza zagakora Vladislav ngo tegerejwe rero ikigali ku wa mbere y'icyumweru gitaha nibwo mu Rusiya aza nibwo mu Rusiya azinjira hano mu gihugu work permit si nahazo niba zisaba nyinshira ku wa Rusiya oya ni work permit nk'ibisanzwe nabonye na FA ivuga ko muri kontrole za mbere ya match abakinnyi bakomoka hanze bazajya bazerekana mbere yuko binjira mu kibuga ni kuwa mbere cy'umweru gitaha niyo makuru ariko ni ngombwa mbere ya buri mbere ya match ngo nuko ngo ibi ngibi uri kubera ka kandi ka wa musore umuri mukura none se baguhaye work permit ikabihari ahubwo yarangira ukanotifia ma equipe ko umukinnyi atemerewe gukina
umukinnyi ajyana work permit imbere buri ya mbere buri match work permit ni nziza urabona fresher mu Rusiya afite ubukurura kumbuga nkoranyambaga byeke nashinye nuko byibuzo no mubona kumbuga nkoranyambaga hari umuntu uzugashakisha ugaheba eh ona hoyo kuri machine Vladislav yagiye aba man of the match man of the match subona meje hari yameze nka Justin Bieber meze Sebrelia fati banza ariko agira batubwira baza ba artists fati banza ariko bakige buryo baba naba models eh aba naba models tubafite ba verite wabona ko nitazamutsinda hari ya mikipe yarimo yitwa Eagles yewe simubeshye muri Kiyovu Vladislav yatsinze igogo cyane nayibonye reka kugira ubuto zamenyera muri Kiyovu muri bari abakinga ikibazo uretse gato muri ki bari abadefanseri muri Kiyovu muri Kiyovu inshuti ye izatuma integration yihuta bamushyira uruhande rwa Bertrand oya ibyo byo ni ngombwa Bertrand bita bibi hano yari yatsinze ibitego bibi yari yatsinze ibitego bibiri muri match imwe urabibona Eagles Football Club niyo yakinaga muri Maldives ni muri Maldives uramyuga rero simu ye hari yahirya nakinaga mu yavore so ni wera rero bamwandikishije bamwere kindi foto byo bivugishaga ngo Colo machine ngo zana twirebere ni kwa data Justin Bieber kamwere ko none ifoto nyayo she nabo mwereza ati si Putin uzaniye Putin ne muri primo ngo mukigaze mu Rusiya na Chavini wenyine yaze ngo na Chavini uzanye ariko kiyuvu kiyuvu naye bekabita Vladislav Colo machine Usa na mafoto uramubona urabona nakuna afite fresh Maldives ariko nahantu yeza cyane star ibintu yivugisha sinzi byari byo urabona uyu muntu atazazana abatoto ku kibuga byibuze urucace rero rumanuye umwera ariko buryo mu mateka jado waruzi ko atari umwera wa mbere wabugiye gukinira Kiyovu ntabwo yaba ari we wa mbere kuri muri tuvangira reka tubaze turebe none fresh Justin Bieber jado estari muhimba ari umuntu nyanije ati ubwo twaribonye nyirizi nake woni Justin Bieber nakunze rwose ona kafite fresher kabisa gusa wa mugani uramushakisha ukamubona ukareba hakina ukaba wabona ibi statistiques ze za sezo ishize icyaba gisigaye jado no kuvuga ngo urwego rwe nuruhe wenda namafoto mu kibuga nayo yamwe eh uyu nundi namubonye jado umwera wa mbere watkanagiye muri champion nk'umukinnyi yari muri Kiyovu nanone muri 83 gi ariko hari rundi mwigeze kuzana kumumena muri no myaka yavuye oya uri aragaraje gi yakiranye na bamuvara abona abari kuri YouTube barani no Kiyovu 86 mubicaye urabona muvara Valence arimo hari Hassan Karera gi yarari mu rero ibintu by'abazungu ni bya Kiyovu mubakini tenseru bwo message mwayibonye muri 86 hari umwera wayiciyemo rero witwaga gi uyu mugabo rero niba koko byamaze kurangira koko systeme ubundi Kiyovu bashyizemo izina rye bisa nkaho bamaze kumvikana kandi amakuru dukura muri Kiyovu nuko nagihinutse kuwa mbere w'icyumweru gitaha nibwo agomba gusesekara i Kigali mu gihe oya gusa ni byiza kubona umukenyuza byibuze wanamushaka kuri internet ukamubona naho champion yacu iri amateri sanga siri semi professionnel yabishoboka ashobora kuza agakina akagira icyo yakora ariko ntago byoroshye integration ntago imica rimwe ubwo mba nimo ntekereza arimo abona abakinnyi basuka amazi ku ijerekani nizere ko byahindutse abayibaza ati nk'ibi ni ibiki urumva ubuzima baba bamuhariya byibuze base yabwo hari leve ibiriho Maldives nabo baraturusha ubwo kuri urwego Maldives na ni igihugu kigize nakarwa ka gateye imbere cyane urunako n'abantu bagiye kuruhukiraho cyane Maldives nakarwa gateye imbere naho ubuzima bwa byibuze bari bwiza by'umupira nibyo washidikanyaho kuri uyu Murusiya rero sinzi batuye mu Yuvu ya narapa ariko mfite amatsiko cyo mfite abazungu babiri ubugu mfite abazungu babiri hari undi uzuba South Africa ifite mose n'umuntu haga yitwa ni Riyad Nordien Riyad Nordien Riyad Nordien kabarero ruko bya bindi tujye bakatubwira ngo bira bintu Kiyovu yagiye gukinira ingoma iwanyu ntago wabwira umuntu ngo uyu n'umwarabu ngo uyu n'umwe niba batandukanye bose ni abazungu oya
icyo gihe urimo urashaka kwica umuvuno wa Etincelle n'umutoza wabo ugahita umumugira oya zifite n'umutoza w'umuzungu bifite abazungu benshi kiyo utepfa na Etincelle kiyo oya ureba ariko reka Fred akwereka ifoto y'umutoza aha ni muri Maldives Fred na arakora abakundi hantu so ni kirwa rero cy'ama Maldives ni uriya mugusoro ukomoka mu gihugu cy'u Rwanda so nubwo rero nawe bamwandikishije bamushyize ya Maldives rakuntu kino gihugu kimeze uyu muntu ari umuzungu Kiyovu ifite umuzungu ifite na fitness coach nawe ukureba Kiyovu ndabona izatanga ibiro ariko namenye namakuru ko Kiyovu umuzungu usa na Bruce ngo hari ibwerekana abakinnyi uyu munsi nawe muri sare bafite dine ngo ni dine ehe ngo ibwerekana abakinnyi uyu munsi muri sare na andine mbonye ubutumire mukanya ubonye ubutumire for precise andine mukanya ku isaha y'isa 10 urumva ko ajemo na presentation y'ibizungu eh presentation y'ikizungu irabera Remera Kiyovu nabonye kuri no kuri Instagram ya president yadushyarinze abafatanye bikorwa bashya mvukiye Juvenal ifite nabonye harimo yitwa Igitego Hotel Igitego Hotel niyo bazajya bakoramo lokale ubwo si bitego uruva bidahare Igitego bazanye warya mu gitego ukarara mu gitego waranyuze ukabura ibitego gwe kwanza banasirimutse na president yari kuri Instagram president anasirimutse ari kuri Instagram yari kubiseho ngiye na mu following fatanya bikorwa menshi cyane Kiyovu Sport iri kumwe nabo barimo Kifaruma barimo Masita rwose burya ni byiza kuri bano bantu baza muri sport niyo twa tudakorana twebwe ariko bafasha ama equipe yacu kuba umuntu urumva ko amasezerano bafitanye na yindi yo mu mugi yararangiye ko baba babonye itwa Igitego Hotel naho baza kwerekanira abakinnyi Kiyovu ivuye mu jini igeze controle technique igiremera igiremera Gaston yaradukurikiye n'umuyovu ukomeye uzamateka ati mwikwibesha uyu ngo yarababaye umuzungu wa gatatu harundi wa kimwe muri ko mujo bu wa mbere yitwa Gagi wa undi twabonye igi wari wamwabonye mu ifoto yego yakinaga kuri kabiri ni umufaransa wigishaga muri Erideka wa kabiri ngo nawe yiboneye ni uwitwaga Victor yari umubirigi wigishaga muri Eto Muhima ariko abona abambere ya genocide yakorewe abatutsi hari nta wundi muzungu uzi wakoze imyitozo muri Kiyovu agakinana na Kiyovu ejo bundi muri za 2000 na arahari uriya yigishaga muri Erideka Okay, Kiyovu rero ibintu by'abazungu ni ibyayo. Genda yewe. Ibyo ngibyo rero ubwo. Elisa Sekisambu we ngo saa 6 n'iminota 27 ubwo azako bageze i Kigali. Elisa Sekisambu. Ubwo rero ni ku rucaca saa 10 nibwo bazaga. Chogamita izabera muri Maldives. Murasha uyu murasha hano turuko cyane. Hari ikindi kirwa nabonye cyo muri Amerika. Ko ntanandi karuga ko muri Pacific. Ko muri hagati yo muri Pacific. Oya, aha handi kwaba ari hana ahubwo. Oya oya nakani kagwa muri Pacifica. Ibintu bya politique ndabona ko twese turaba Ivory. So ni yongi yo rero urabona ko Kiyovu ifite season opening dinner. Niyo baza no kwerekanira rero. Ndabona byashoboka ko ari muri Maldives hari ngira. Baza kureba ubwo ba Jonathan baze gutubwira. Ni byo ngibyo rero ku rucacu rw'abakunzi bayo bamaze iminsi batuyigarukaho cyane bati bimeze gute ubwo Kiyovu Sport tunayisozaho. Samoa. Ni Samoa ntago ari muri Maldives. Ahubwo ndabona duherutse gusinya n'amasezerano na Maldives. Maldiva. Ni ibyo ngibyo rero. Ni ibyo Kiyovu yo match yayo bazakina ku munsi w'ejo, bazakina n'ikipe ya Bugesera. Match yagombaga kuba kuri wa gatanu, hari amakuru avuga ko ishobora gukinwa ku cyumweru ariko Federation Mpira w'amaguru mu Rwanda yayishyize kuri uyu wa gatandatu. Bank of Kigali imikino muri arena ndetse n'izindi gahunda zitandukanye ushobora kuba wakenera gukoresha ikoranabuhanga Bank of Kigali nicyo kintu barimo barashyira imbere cyane BK rero bati app ya BK internet banking n'uburyo bwiza kugira ngo mu byukuri bukorohereze ubuzima kugira ngo utaza kuri banke buri munsi gutonda imirongo kandi ufite izindi gahunda zitandukanye waba ukunda imikino waba ukunda imyidagaduro ufite iriya carte ya prepaid ya BK ushobora kwinjira muri BK arena ukaba wana konsoma nibiberamo hariya wagabanyirijwe ibiciro ibi byose rero n'ukugira ngo BK iborohereze ikoranabuhanga rijye mu buzima bwacu bwa buri munsi app ya BK urayibona muri App Store Google Play nibisanzwe rero hirya no hino amashami ya BK iyo app ya BK wayikwishyiraho amafakisira atandukanye ukwishyiraho imisoro ukwishyiraho ifataguzi rya televiziyo wagura amayinite n'ibindi bitandukanye wakoresha kuri iyo app ya BK yimanura rero muri telefone yawe niba ufite telefone ya smartphone App Store, Google Play, utungubane nayo ndetse na internet banking. Turi kumwe ekani na Sharpen Skills ni ishuri rihugura
abanyeshuri barangije amashuri yisumbuye, abarangije za kaminuza ariko bashaka ubundi bumenyi mpuzamahanga muri Sharpen Skills, ayo masomo nka ICCA. Itariki 18 ku munsi w'ejo nibwo intake yatangiye ICCA. Ku munsi w'ejo hashize tariki ya 18. Ubwo abandi rero mwihute mu byukuri kugira ngo nimucikanwe n'iyi intake yindi cya ya ICCA. Hari n'andi masomo atandukanye, professional courses nka Lean Six Sigma, quality management, leadership, sales and marketing, ndetse n'abana bashaka kwiga hanze y'u Rwanda ariko ugomba kugenda uvuga icyongereza, uvuga igifaransa cy'umwimerere. Hari rero ku bufatanye na British Council ko bashaka kwiga mu mahanga barakwigisha indimi ugende wemye. Hamagara 0788 86 1966 ni hari ya downtown muri etage ya gatatu mu muryango F3 kugeza kuri F13. Dreams Computers nao ama computer bakeneye kugura za computer n'ibindi bikoresho by'ikoranabuhanga, tubarangire muri Dreams Computers Limited muri rusange. Ni hari mu mugi rero muri Tropical Plaza, neza ku muryango uri ruguru ya parking ya Chic. Ibigo by'amashuri za company amayoni jatano kanyime kineye kugura za computer, abanyeshuri za kaminuza muri Dreams Computers ara ama computer y'ubwoko bwose kandi yose ya original. Hari n'ibindi bikoresho, za printers, za routers ndetse n'amakamera asanzwe n'amakamera y'umutekano, byose murabisanga muri Dreams Computers. Bahamagare kuri 0784 321 1135 cyangwa 0782 525 7051. So nibyo ngibyo rero ati ndumva Kiyovu Sport imanuye intare pe. Vladislav ndebye highlights ze mbona azazikubita kahave, ndabakurikiye 5-5. Turamutegereje turebe uko n'abandi Kiyovu yagiye imanura twabuse. So iyo ni Kiyovu rero ngira ngo twari turiho kubinjiye n'abasohotse, tusoreze kuri police nyirango ni bisanzwe na benshi twanabagarutseho ku munsi w'ejo. Ariko tukiri gato kuri Kiyovu yinjijemo umusore witwa DM namuzo muri gasogi ikipe ya Kiyovu. DM nawe yarayasinye ikipe ya Kiyovu imyaka 2. DM yaramaze gutandukana n'ikipe ya gasogi. DM bivugwa ko ashobora kuzajya akoreshwa mu mutima wa myugariro. Uramuzi arahakina yatangiye ari myugariro kapiteni w'isonga ndamwibuka. Okay. Ngo ashobora kuzajya akinishwa mu mutima wa myugariro. Uramusore yarayatandukanye n'isonga. So bivuga rero ko yamaze gusinya nawe mu ijoro ryakeye amasezerano y'imyaka 2 muri rusange. Police na twereke Freddy nabo abinjiye n'abasohotse mbere yuko tuza gusoza iri soko ryigura n'igurisha ry'abakinnyi, tukaza kwinjira kuri Primus National League. Jado kipe y'igipolisi nayo ku munsi ejo nyirango ntago wari muri studio, ariko ejo bundi hashize nibwo berekanye abakinnyi bashya n'umutoza. Nari muri studio biramfasha aho Police FC gahunda ngo ni igikombe nta kindi babasabye, igikombe cya championa cyangwa ni igikombe cy'amahoro ngo igikombe siruta igikombe cya championa nicyo cyasabwe. Binjijemo Rurangwa Moss bavanye muri Stade Kigali, Shami Corne bavanye muri The Winners, Ruhumuriza Patrick Monenta Force, Mugiraneza Jean Baptiste bakuye muri KMC, Emery mvuye kuri nta ekipe yarafite, Nkubana Mark muri Gasogi, Akizimana Amani muri Bugesera. Abasohotse harimo Ndayishimiye Jean-Luc Bakame, hazamo Rwabugiri Omar, Usengimana Faustin, Hakizimana Muhajiri, Uiduhaya Abubakar, Nduwayo Valere, Nuwimbabazi Jean-Paul nibo basohotse ku ruhande rwa ekipe ya Police FC. Ngabo rero mu ma ekipe amwe namwe twabashije kugerageza kureba binje n'abasohotse. N'amakipe ahabwa amahirwe yo gutwara igikombe, burya bagakwiye no kuba bahamo icyubahiro gato y'ikipe ya Musanze, kuko umwaka ushize yazitambitsemo hagati na Mukura, ariko nazo nta kibazo no ku munsi w'ejo na ryari twazazigarukaho. Ku ikipe y'igipolisi mu bakinnyi babanzaga mitakaje umuzamu ntabwo ari Bakama ni Bakame. Udafite ikipe kugeza kuri ubu na Omari. Icyo nangiye kubaza Bakame birangiye. Ese kuba Mugisha arambwira ati nta ikipe ndi kubona, tubwo reka nibe n'umutoza. Yavamo na ubu. Ni ikipe yamushyizeho ara Daniel Minitre byo byashoboka. Ariko so far Bakame, Faustin, Hakizimana Muhajiri, aba ni abakinnyi batatu babanzagamo muri Police irekuye cyangwa sitakaje yinjijemo ubwo muzamu. Mvuye kure Emery, mu mutima wa ba myugariro
hari umusore nuri ya Shami Kadi Shami Karno bakwiye muri The Winners umunyimyugariro injizamo Emery ni Amani injizemo na Emery izamuye ruhumuriza Patrick wo muri Intervention Force ndetse na Nkubana Mark nawe n'umushyo nshora kuza kabanzamo muri abahubwe yatandukanye nabo nago mwibagiyemo umusore kuri nimero kabiri Radu Iradukunda Eric Radu nawe watandukanye n'ikipe ya Police reka nawe turebe kuko yaraguze abakinnyi benshi zishize hari n'abandi bahasanzwe nimba amashami yababyaza umusaruro agakuramo ekipe ishobora guhangana n'igikombe cya champion ndumva ari nibyo ngibyo ku ikipe ya Police Football Club iratangirira mu karere ka Nyagatare nibyo iratangirira mu karere ka Nyagatare kuri uyu munsi sinyi zose duciyemo mu byukuri ariko jado nange nkubaze urabona ni iyihe ku isoko ryigura n'igurisha ry'abakinnyi ihatambukanye mucyo APR kubera ko byo maze kubibona byibura nabonye ejo bundi koresha bamwe mu bo yaguze ni upgrade yaho yariri niba ariyo yari ifite igikombe rero ikongeramo nabariya good enough igende bakura mu bakompetitor ndetse bamwe bayo direct from a competitor serious ku bwange muri sezo wa APR ni AS Do Kigali kuba yarabashe kumukuramo bari abakinnyi babiri cyari ikintu gikomeye cyane n'inyongera ni upgrade kubaza bagira kuko sindeba ngo wahitinze ku isoko watanze byinshi n'ibiki byose nge mfata abo wakuye ku isoko nkabashyiramo busanzwe ufite nkareba niba ari upgrade kuri wowe cyangwa se niba ari ubuhanzi bushyashya bw'ibyo giye gukora bishyashya icyo nacyo kiba ari inyongera so nkahita ndeba nkavuga ngo nabahe upgrade abantu babo bakuye ku isoko baza kugirira upgrade ku bwanje APR niyo yagiye ku isoko isubiza ibibazo yari ifite ntago ngiye ku bwanje abisubije byose kuko icyaza APR ifite sizishize ntago byabuje kwirwanaho ikinjizwa ibitego bike urebye urutonde ushobora gusanga iri mu makipe injijwe ibitego bike niba atari nayo ya mbere ifite yari defense nziza urutonde rwa championnats ikibazo cya APR Football Club kiri mu busatirizi. Naho. Ikibazo cya APR niyo kiri. Cya APR Football Club kiri mu busatirizi. Ifite watsinze 12. Watsinze 12 birimo ama penalty menshi. Nta kibazo n'ubwo bazazibone bazimuhe nabo. Kurutuko wenda wavuga ngo ni umukinnyi bazazibone bazimuhe. Warutayizamu. Niyo hantu mugiye mbona ikipe ya APR. Iyo babari bitego ntago bakuramo penalty. Ariko iyo ugiye kubara rutayizamu neza neza kuko nawe si umustrayika wa undi full striker harya penalty yatezingaho ikintu mbona ubwo bungutse muri uriya musore mu gutakaza Jaber muri Jaberi devu yagabanyutse ibonye undi mu playmaker unarusha Jaberi wenda gutsinda igikombe bibanda Sidik Fisto Sidik scope turimo duteguriramo ni Rwanda National Primus National League sibyo siyo turi niho turi nigiye gutangira mu masaha make ari imbere aha ngaha niyo turi kuri Rokritoma APR Football yakoze yiyongera muri ekipe yari isanzwe ifite ni upgrade kuri yo nge niko mbibona that's my idea yego kandi mpamya ko iyo upgrade iziyongera ku ngano y'ibitego batsinze okay kuko nyuma ya Fiston ngiye mu ndi musore nawe ngira ngafite ibitego bitanu batari bitandatu type ngiyewe ndabibona no mu bantu babiri bazagira ingaruka ku bitego APR yatsindaga ntiriwe njya kure rwose Fiston na Ramadan mugiye Ramadan nawe ari ijana ameze neza jari ntago yabona nabazongera ku ngano y'ibitego APR yatsindaga kongeraho na type nawe rega mu mwongere ni rutayizamo kuye muri Espoir nivugiye abo babiri ntitaye ku bandi baguze nivugiye abo babiri mu buryo buzigwe no butazigwe mbona abo bakinnyi APR hari icyo hinduyemo wenda ubwo turaza kureba muko bazitwara mu kwinjira muri groupe ikoze ku ikomeye mu musore nka Clement defenseur mwiza
Nje navuga ko mu bari imbere mu gihugu none ahaniwe gwerekana ku rwego rwiza kuruta abandi kuko buri ya Foste arukuntu yari yashyizaho akagozi yakazamuye byanagendera kucyo tumuzi yari cyo ariko yasoje nabi shampiyona bituma abantu bongera gusa nkaho bamwibazaho binamuviramo kuma yarabaye umukinnyi utararwaniwe n'amakipe menshi shampiyona irangiye Even na bakamirika. Even na bakamirika. Kandi bakamirika yaragize sezo nziza. Bagize umukino mubi cyane usoza makosa ari individuel yatanze ibitego ku mukino polisi yahuye na APR. Nibyo biviramo bakame kuba none na equipe. Iyo Usengimana Foste atajya gukina hanze byari kumugora kubona recruitment nziza. Byari kumugora kandi yaragize sezo iri impeccable. Kukuribuka ko umutoza ekipe y'igihugu amagara bakinye bakinye na Mozambique mu kwezi kwa gatanu na Senegal abantu bose ikintu twahurizagaho ntaga abantu babibeshye ni ukuvuga ngo Usengimana Foste ntiyagakwiye kubura muri no preselection bay Mabre bay preselectione ba Clement bay preselectione Usengimana Foste aburimo ubanza byaramwishe mu mutwe mikino yari isigaye mikiya championnat cyane ko na police yari yavuye muri byose bararegeza Usengimana Foste tumubona agira umukino mubi sezirangira wari umukino urebwe n'abantu benshi bimuviramo ko asa nkaho atakaye Clement rero rwego rwe sezishize navuga ko niwe wasoje afite amanota yose ni umudefenseri ugomba kwitangira muri ekipe ya mbere ya PLFC Ramadan niyo nkuru nibyo ni umukinnyi muto mwiza ariko navuga utari impoza nk'umukinnyi mwiza ku mwanya w'imbere mu gihugu kuko ikipe y'igihugu ntarayikinira umukino numwe mu ikipe y'Estado Kigali sezishize ntabwo yari umukinnyi uhozaho abayemo ibibazo bavuga ko abayemo ibibazo by'uburwayi n'ibindi bibazo bitandukanye kujya muri APRFC tari impoza ukajya kwiyemporeza yo ntabwo biba byoroshye ariko birashoboka umuntu nawe yagira amatsiko yo kureba muri abo bakinnyi babiri APR Football Club izanyema abakinnyi babiri bahita binjira muri ekipe ya mbere Christian bizamugora biramusaba kubikorera sinzi ko bizatwara igihe kingana gutegereza bingana nkuko Claude yategereje uyu musore Fisto turimo tuvuga mbona karimo bazapushinga Jaber mugiye batameze neza ariko nyina abantu bigoraniye nuko APR ifite Mediane imaze kumenyerana n'aba bakinnyi batatu Bonner Ruboneka na Jaber abo bakinnyi batatu kubaminiramo birasaba gukora cyane kuri uyu mwana Ishimwe Fisto si muto myaka 23 aje afitiye confidence yo gutanga imipira myinshi vama ibitego no kuba yanatsinda ibitego 11 ni byinshi ariko simubona ari mu ikipe direct none ayita ibanzamo ya APR Football Club bakomeje squad ntago ubushize bakoze nabi kuko nubwo tuvuga ngo si yari sezo nziza cyane ku ikipe ya APR Football Club ntibyababujije gusoza ku mwanya wa kabiri wa attack nziza ku mwanya wa kabiri wa defense nziza sezishize ni ya Kiyovu Kiyovu niyo kipe yatsinzwe ibitego bike 16 APR itsindwa 18 attack nziza ni ya Estado Kigali ibitego 43 n'ibitego 42 ku ikipe ya APR Football Club hari ukugerageza gukomezamo ariko bishobora kugorana kuko ni shampiyona kandi ntibarayitwara ariko mbona ikipe y'Estado Kigali idatakaje cyane kandi iriyubatse bikomeye iyo iriyubatse bikomeye ntabwo itakaje cyane itakaje muri ekipe premier umusore w'umu left back Christian ntago Ramadan rwose mubara muri ekipe ya mbere kuko akiza Eric yaramukoresheje ariko nyuma yaho atakaza umwanya Sidik Dotaruma nuko wenda bushobora ati habaye ibazo by'uburwayi bwa yamaze igihe kinini cy'amezi nk'abiri ku ikipe y'Estado Kigali rero kuri abo bakinnyi yongeyemo kuko umwaka ushize yakinaga ifite n'abanyamahanga batatu kuko umwaka ushize abanyamahanga bayo bakundaga kubanzamo yari Kakure yari Raware na Chabarara itakaje Raware ariko yongeyemo umukinnyi wa Maniacre nabonye ko ni umukinnyi w'ikurwego rwo hejuru ko namubonye
Mania kire bidakunze nago ahise to Kigali yahiniye aho ngaho gusa yamuzanye akurikiranye na Koni. Nawe mu Kameruni. Buretsa bongabo yanazanye muri Andirindi Kumana. Twabonye ko ashobora kuba ari mu mukinyi ufatika. Simbona riri cyuho cyara warise zitaha mu ikipe y'Isto Kigali. Yarifite abanyamahanga batatu yakoreshaga kuko basarupongo byagaragaye ko yaribwe. Muri Bate Shamiru n'ubundi ntiyakinaga. Isto Kigali ishyizemo umuzamu ukomeye Peter Odhiambo Frederick. Ni umuzamu ukomeye ariko ku rundi ruhande uko iminsi y'icuma turabona ko na Fiacre urwego ruri kuzamuka bitanadutungura abaye umuzamu banzamo mu ikipe ya Shan. Ehe Fiacre yongeyemo umukinnyi w'umunyamahanga Lawrence Juma waba umukinnyi Sidike wanabanzamo uriya munyakinye twabonye ko ni umukinnyi mwiza hagati mu kibuga. Nyuma yo kubona ko satura yisatura kuruta uko yasatura abo bahanganye izanye uyu munyakamerun Sali nawe nawo nuwaho gutegereza ariko urumva yuko ni ugushaka ibisubizo muhundi mukinyi ushobora kuba akomeye no gukomeza squad. Unongereho rero yuko ku ruhande rw'ibumoso Gilbert ntagira ku rwego rwa Christian ariko simbona nanone itandukana nago Christian ari wa mukinyi nanone uvuga ngo ni umudefenseur rumaze koko kuvuga ati wadanje cyane ku buryo ari Kigali ya muburikananirwa gusinzira sibyo. None ugiye no kurira rero mukubaka squad izanye Makayezu umukinnyi mubi umukinnyi wa squad wongo izanye mu Moise Nyarugabo nawe si mubi n'umukinnyi wa squad equipe y'Isto Kigali teste yindi hari none ukuvuga ngo ese championnat nayo mwabasha kuba mwayitwara mwayikurikira ariko ubu ni ikipe guhura numwe ku wundi iri muzihabwa amahirwe iyo ni ekipe mbona mu cyubero kinini tugomba Kiyovu ariko mbona ko nuna hano mu challenge ukomeye byo Jado yavuze mbere aperi hori hari aperi tagikome gitangira ari aperi gifite ibikombe bitatu beruka ni aperi football club bifite ariko ifite umu challenger ukomeye ino sezo witwa Isto Kigali. Ku isoko ryigwa nigurishwa ry'abakinnyi tutabaze wenda kubaki kuma ekipe kuko ari bahitazamo byinshi gutegura kumenya gushaka igikombe n'ibindi mbona ko iri soko ku ikipe Isto Kigali attention izanyemo abakinnyi bakomeye kabisa. Oya kuko uranabashakisha Charvatu yungu yakineye Cameroon yungu yakineye n'uko ukabona nabakinnyi mu mwaka w'imyaka 2 araho ari urwego yarariho araho yakinaga ushobora kuba wamubona mu byuko nibyo rero kuri ikipe nka Isto Kigali injijemo abo bakinnyi benshi kuri Jadati ya PFC turaza kuyibona wende ya PFC yo turaza no kuyibona kuri uyu munsi twari twashizemo kare rutonde rwa Rayon Sport utariko soye neza ariko nabari nabonaga babinyishyuza Rayon Sport ariko n'umundi ntaho bitaniye ibyo twavugaga Rayon Sport n'abakinnyi afi 18 njira abandi 18 urabona ko ni ekipe ebyiri ahubwo ekipe ibanzamo n'abasimbura unono ngira ngo yarukosoye umuvandimwe yaba wenda gato tujya kuri Rayon Sport hari undi jiru twunganiye anatubwira ariko ku ikipe y'Isto Kigali umunabo ariko none ni sezo yuzuye kuri Mbungo Kasa yego nayo ni indire kirituma buryo ikomeye utashyira ku ruhande no mu challenge uteye ubwo iyi ni ekipe nshyashyayo ubibona hano ekipe ya Rayon Sport abakinnyi twabonye kwa 17 17 rwatubyaye umwe Hirwa babiri Eric Ngendahimana batatu Ishimwe Jackson Patrick bane Kanamugire Roger batanu Mucyo Didier batandatu Ganijuru Ishimwe barindwi Ndekwe bava kure Felix umunani Nkuru Nziza Felicien 9 Tuyisenge Arsene 10 Mbirizi Eric 11 Iraguha Haji 12 Twagerayo Zamani 13 Paul Weri 14 Iradukunda Pascal 15 Rafael Saruwe 16 Traore Bobakar 17 Ramadan Kabweri 18 Musa Kamara 19 Rayon Sport ivutse bushya Jadoni squad yose ni effectif yose muri rusange
kuko harimo umuzamu noneho n'umusimbura we ubundi ni wa ngo abakinyi 18 sometime bajya kuri Fedo match hano bararenga hundumwe ni ekipe cyashya ariko biranagendana biranumvikana n'abasohotse ni benshi abasohotse ku ruhande rw'iburyo nabo urabona ko urebye nabo ni benshi cyane ari kwizera bye basigaye ese ubundi ubuno yatumenya n'abasigaye isigaranye mu defanseri muvandimwe nta mu defanseri ubugisigaranye isigaranye Samuel na Mitima hagati batatu sibyo hagati mu kibuga harimo Master na Blaze batanu akaza Onana batandatu akaza utezamu umugande Musa Eseno barindwi turi kwibagirwa babiri muto prince umunani harundi umwe watwisobye cyababiri bakekano jya mwiza eh Adolphe Adolphe na Boneri nibo bakinyi sigaranye abakinyi 10 kuko Rayon Sports ifite abakinyi ngo 29 kinyi 29 yinjije abakinyi 19 abandi 10 bonyine nibo bahasanzwe gusa habyumva kuri equipe nka Rayon Sports yatakaje abakinyi inakose zishize yasoze irushwa amanota ni 17 ni 19 ni 18 na APR 18 na APR irushwa amanota 17 na Kiyovu igikombe cy'igihugu kaviramo muri kimwe cy'akabiri nta kindi kinini wakwitega buretse impinduka nk'izi ngizi wagerero no kongera kureba buriya wanabara ko uyu mwaka wenda nakina yaba ni nka recruitment cyakuri Onana nawe baramumisinze sezishize iyo equipe rero ifite n'abantreneri bashya n'ukuzuka bwa kabiri kuri projet y'umwaka umwe ubundi mugabo biragoye cyane kuko ibi ngibi iri pareke ubona nka reziritambi ugatutangira nka nko kuri rutsirukanganya iwacu si burayi frustration ikaba nini Hiyo twabonye Barcelona itangira inganya na Rayo Vallecano Camp Nou ubusa kubusa marigira abakinyi bose Barcelona yazanye utari mu kibuga nyirango ni Jules Koundé ariko inganya n'ikipe ya Rayo Vallecano ubusa kubusa nk'iyo resulti ibonetse nk'ahandi Kigali kaba kabaye birashoboka kuko aba bakinyi Sidike ntabwo baziranye bakeneye igihe cyo kumenyerana mbona mu Rwanda toya dutanga ejo mu mukino w'igishuti bakinye bari batatu byibuze basanzwe muri Rayo banengera ngo Bonner abari muri mutima bamyugariro na Onana Bonner Samuel Isaac na Onana abari basanzwe bakina yari Samuel na Onana urumva rero yuko hari ingingo Francis afite akazi Ndikumana Jeremy ati mwaramutse neza Pere uyu mwaka ntacyo nyijeje abareyo nibwo twaza okay tuzabibona Messi dit que Thierry Mandy et Ange Mutsinzi vont jouer pour APR. Nabyo tuzi niba inde n'uyo tuzaga ngo amakuru namenye nuko biragoye cyane nko kwitwa Ange Mutsinzi. Ange Mutsinzi agize ikibazo cy'ibyangombwa kuramenye ko uriya musore ntago mu Rwanda ababiri usanga ari bo batanga cyane visa Schengen ku bahagarariye nyine ibihugu byinshi by'Iburayi ku buryo ushobora kubona Schengen ujya mu hari ariko ngo ubanza bitemewe ko Portugal ntago iri mu bihugu byahaye uburenganzira Belgique ko yabatangira visa buri umuntu ushaka vize kujya muri Portugal hafi yajya muri kano karere ni Addis Ababa umutsinzi Ange rero agomba gusubira muri ekipe ye CD Trophens ariko byatinze kuboneka gusa amakuru wena navuga meza kuri ekipe y'igihugu nuko ngo bishobora kuba bisa nkaho birimo kurangira ku buryo icyumweru gitaha yasubira muri Portugal okay nakire kubwo bibuze ku isegonda rya nyuma ariko nta bihari bya mutsinzi Ange kuri manzi sinzi manzi ubundi ari naha nera makuru avuga ko yari ari naha agomba turagaruka turabibaza turaza kuza kubaza ahubwo witwa Kevin naye batubazaga bati se bite muri Rayo
ahubwo bishoboka ko yajya mu ikipe ya polisi n'uwitwa Mabre kuruta uko bajya mu ikipe ya Lyon Sport. Polisi FC. Mabre na Kevin. Okay, je dorewe kuruye. Yego ndakurikirana. Sinirukanka ariko ndakurikira. Mabre na Kevin birashoboka ko bajya mu ikipe ya Mashami Events. Okay. Okay. So nibyo ngibyo rero tugarukiye mu kanya gatoya cyane ariko nkubwira ko niba utwaye imodoka katira kuri station ya Rubis niba ubona kacinye gatangiye kugira ikintu kaka baguhe Ultratech tugarukiye mu kanya sasita zirabura amasegonda make.
Yes, reka tugaruke nyuma yo gutumikira benshi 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 baba badutumye ngo tubatumikire abo na abafatanyabikorwa bacu batandukanye rero ngo nawe niba ushaka gukora na BNB FM mu mwezi imiryango irafunguye imiryango irafunguye hano dukorera Nyarutarama mu Kabuga muri etage hari ya Kel House hejuru hejuru muri nivo ya gatandatu ngino rero nawe dukorane ngwino abanyarwanda ndetse n'abaturarwanda n'abandi bari hanze y'u Rwanda bamenye ibyo ukora turimo turaganira twafashe umwanya tuganira kuri championnat yacu y'icyiciro cy'ambere mu Rwanda ariko ku isoko cyane ryigura n'igwisha ry'abakinnyi ryaraye risojwe rero ubwo ndibaza nta kindi twakongera kuri isoko Jado tumanuke okay. Kuri tapis vert kote tujye tapis vert tujye mu kibuga umunsi wa mbere wa championnat uraza gutangira kuri iyi munsi mbere yo kwinjira muri championnat sibyo biro kwinjira muri champion ndi sazie ntacyo mfite cyo kubeshya umunyarwanda reka niyongereye ku byanjye iteka iyo hano murimo kuganira kubakinyi baguzwe iby'amakipe yashoye sibyo abafana bari muri turabishe noneho tuzabamara tugira nibiki njya kenshi ndifata biganagura umufana njya kenshi ndifata impamvu nifata ni iyihe ngiye sesengwe ligi yacu mbona igitanga insinzi igitanga insinzi y'abatsinda igisobanuro cyo gutsinda mu Rwanda mbona atari uguhangana gusa hagati y'abakinnyi b'impande zombi ku bwanjye rero y'umukinnyi mu gutwara igikombe ishobora kuba nini cyangwa ntoya ihinduka bijyanywe n'iyindi role cyangwa se n'akandi kazi akenshi gakorwa n'abayobozi ko hanze y'ikibuga ariko ni ibintu bibaho kenshi birababaje je suis désolé ariko ibyo ntimukirengagize ko bigira umwanya wabyo ariko se hanze y'ikibuga hose ibikorwa ni negative hanze y'ikibuga sho kubaho ubuyobozi bwakoze inshingano zabo bahembye urugero reka nguhurugero bahimbaza musi discussion ku kubona umukinnyi kujya kumuzana ibyo bibera hanze y'ikibuga kandi biri positive yes imihemberwe ibishyirwamo ibyo biri positive sibyo ariko jari sidik sibyo nta virus bahingana n'umuntu cyangwa namaraso y'umuntu virus nakantu gato n'ikimenyenye kabonwa na microscope sibyo yego ariko karahagije ngo cya muntu cyose uko kingana cyitabima sibyo se muri litiro 20 z'amazi hajyamo igitonyanga cyangwa se akajyamo umufuniko umwe wa siro amazi yose akaba mazima yari mabi sibyo se yo si realite so no kuvuga rero ngo izo rero zikinwaho ngaho nazo zigira ijambo ryabyo now ku bwanjye muri ligue habamo ibintu bine ligue yo mu Rwanda akazi ko mu kibuga akazi ko hanze y'ikibuga tamor zibamo urumva n'ubushobozi bwo gufata neza abo wazanye kubazana ni kimwe kubafata neza ni ibindi ibyo ni ibintu ku bwanjye bine bidesida uri buze gutwara ligue now akazi k'ubushobozi bw'umukinnyi niko base ngahamanota ari hagati ya 50 na 60 kuri ngewe hagati ya 50 na 60 ayo manota ku bwanjye avaria bijyanye n'ingufu z'abandi kubera ko abafite ubushobozi bwo gukina umupira wo mu Rwanda bo hanze y'ikibuga bawukina bijyanye nabo bahanganye uko bameze nk'uyu mwaka mfite ubwoba abantu ni bantabare ko akazi ko hanze yo mu kibuga kazagira pourcentage ndende by raporo yuko amakipe yiyubatse by raporo yuko abiyubatse bangana
abantu biyubatse kugeza no makipe y'uturere yubatse iragareka nsoze ubundi uze kunyomoza sibyo plus ama equipe yubatse na competition banini plus aboneka akazi kenshi ko hanze y'ikibuga kubera iki habaho uburyo no muryango wo guhunga competition no guhatana kuko muri competition insinzi itahava icyo gihe habaho kuyihunga no kuyikwepa abantu barabantabare ibyo nibyo mfitiye ubwoba ubushobozi bw'abakini umukini simurebera mu bwinshi wa mutanzeho simurebera muri nationalité mpereye kuba tuyihuje simurebera havuye ngenemera mbonye mu kibuga ngenemera mbonye mu kibuga yego iyo nzirikanye ko noneho ushobora no kubaza nari benshi bose ntugire n'uburenganzira bwo kubashyira mu kibuga ibyo byo burya binanirya n'ahantu ibyo byo burya binanirya n'ahantu kuko ubundi numva ko umuntu yazanye umukinnyi ushoboye bakwiye kwita kintu numva ko yakagombye guhabwa ubushobozi bwo kugaragaza ubushobozi bw'uwo mukinnyi nta handi bugaragarira uretse mu kibuga so tunazirikana ko uko baje ari benshi siko benshi tuzaya tubabona mu kibuga ya bigendanye n'amategeko yacu hano bazagenda basimbura ibyo nabyo bizagira ijambo ryabyo kuri competition suza ntandi byanashoboka ko hari abashoboye batazagaragara mu kibuga kandi bahari hano si byose nabyo birashoboka now njye ku cya gatatu cya maintenance y'abakinnyi maintenance y'abakinnyi kubazana nibyo umukinnyi ahora konsoma iteka umunsi ku wundi arakonsoma mu myitozo arakonsoma buri kwezi aho barara amarokare n'ibiki byose iyo ngengo n'imari nayo harahe igongana cyane cyane bikanjyana kuri cya kindi kinakubwiye gestion ya tamoro zihari tamoro zingana gute aba bazabasubiye wabo bazajyana ibiki imyitozo icyo gizabikorwa gute zabaye nyinshi ese pa raporo y'abanzaba nsigaranye bizaba bishoboka ibyo nabyo bigira icyo bivuze kuri championnat repeated kuri championnat hani wacu mu Rwanda now ibyo byose rero bikombinye mbihaye amaso byose urumva fite ubwoba ko iyi ligue 40% izakinwa n'abakinnyi 50% igakinirwa hanze y'ikibuga 5% kakaba katamoro 5% nagize gake cyane kakaba maintenance y'abakinnyi kubera iki maintenance y'abakinnyi ndi optimistic kuri icyo kintu franchement mbona bitagikabije nka kera mbona hari intambwe iterwa bitagikabije nka kera byigeze gukabya rwose ukagera muri studio ugasanga mu masaha atatu ufite imwe n'igice ari intabaza kubamerewe nabi ni cyane bimwe biragenda bigabanuka mbona byarateye intambwe niyo mpamvu nabihatanu ku ijana so aba planinze league nabo mbona uko bayiplaninze baragiye batekereza kuri ibyo bintu ku buryo zarwangendanye n'ibihubukiwe mbona bizaba biki at least abantu bafite karandiriye yabo uko izamera nubwo yatinze ngaba nagira intabaza ivuga ngo iyi league yaba nzizi dusubiza muri ligue twigeze kugera igihe ababifite ububasha n'ingufu badufasha bakaturwanaho bagaca intege umupira ukinirwa hanze y'ikibuga twaryoherwa pe kandi abambere babyungukiramo ni ikipe y'igihugu Amavubi okay ayange yarayo ko niko jada yibona n'ijisho rye mbere y'uko ino champion itangira jarik no mbere y'uko twinjira muri fixtures nawe ari cyo bavuga ku iyi champion ko ubona n'icyo bana bitega sidika turi ikintu gikomeye gikunda kugarukwaho ariko
nshaka nange kugira comment nkora kuko ibice binavuze nibyo nibyo bigize umupira w'amaguru kandi ku isi si mu Rwanda gusa uko buri gice kigira imbaraga uko buri gice gishobora guhubukirwa cyangwa se iyo tamore yabahije bitari ngombwa bigena kuba witeguye no kugoboze kubyitwaramo tamoro jado naho zitaba ariko se niba inyinshi zibaza reka tubare nk'ubu hari tamoro mbi nko ku makipe ku mugabane w'Iburayi y'igikombe cy'isi n'ubwa mbere bibayeho kuva ano masezari professionnelle yabaho muzasubiza gute nyuma y'igikombe cy'isi cyane cyane ku makipe azatanga abakinnyi benshi mu gikombe cy'isi ese kintu giye gitwara ku gikombe cy'isi kimikino ari myinshi yegeranye bamwe bashobora no kuba baguduka cyangwa bakagikudukiramo igikombe cy'isi kuko World Cup ni competition ibaho once in 4 years rimwe mu myaka ine buri wese abashaka guperforma neza kuko iyo urase iyo competition hari giye nyuma y'imyaka ine wabutagihari ni giye kinini imyaka yose kandi wabufite buri mu kigezemo akoresha kugeza nyanga yitware neza nkitamuro bazariponda bate nyuma yayo ubara abahanga bicaye bari gukora ibishoboka byose kugira ngo bareke kuna amaikipe yabo yakwitegura mbere na nyuma ndetse no mu gihe cy'igikombe cy'isi ese abazasigira tajya mu gikombe cy'isi bizaba bimeze gute niba utarabiteguye utari mu kubitegura nibigera bizakugira ingaruka ikomeye kubyo turimo tuvuga twebwe none aha kenshi tugomba hano mu kiganiro cyacu kugarukira kuri tapi veri ko abasesenguzi bacu bayise ati ntimuka tujyane cyane mu bintu byo hanze y'ikibuga ariko kira kibuga inda minota 90 twe bitubona mukanya turaza kubona agatesti gere na Etincel mukanya turabona hagati ya Sanerez na Police iriya minota 90 abantu bayitegura igihe kirenze minota 900 cyane amazi iminsi ari frustré kuko byanageze naho yakuyemo umwambaro wa ekipa ukubita ku kibuga hasi uwitwa Granit Xhaka barimo kureba iyi filimi nshya yafashwe kuri Arsenal haragacika mwavuga amata ariko abantu banza batekereza ko tudakora cyangwa tutavunika kuko duhura nabo kuki kuri match rimwe mu cyumweru mu Budage aho navuye bajye bagira session kabiri mu cyumweru cyarimwe mu cyumweru abafana bakaza kureba ise mu myitozo aba bantu baba bari mu biki kuko biyoroshye ko nshobora kubyuka nago buri gihe tubyuka kimwe gicobora kuba niceye gurutse aho kutuba dufite ama telefone mama mutureba nka kiri message itari nziza ngomba kurwana nibishoboka byose nkaguma nduwo ngomba kuba ndiwe kuko ibyo dukora bibera ku karubana dukora akazi kari public shene ukunda kubimbwa ati dukora akazi burya uko turiweze kwitwara hano biza kutugena uko turi ariko nibishobora kubura ko sometime ushobora kugira umunsi mubi ukaba wahinduka ukabutariwe ariko nibikuraho kabantu baba barafashe umwanya munini bategura ibyo tuza kuza gukora mu masahani kuko nuzo titeguye uraza kuvuga ubusa abantu bihangana uyu munsi nubisuramo kabiri cya gatatu bazareka kugaruka kukureba aha rero ino minota 90 jado tubona mu kibuga twarebaga kuri ano mariste ku rupapuro none hari uwahaye igikombe APR AS Kigali hari uwahaye igikombe Lyon Sport hari uwahaye igikombe wenda Kiyovu gasanga wenda APR yashyize ku mwanya wa kane ku rupapuro kurikije amazina y'abaki ariko ntabwo uru rupapuro ko turubona ariko buri gihe uzarubona gutyo mu kibuga ruko bihagaze none aha twe tugiye kujya kuri stade burya n'icyo kintu najya nanemeranyeho n'abayobozi usanga umuyobozi umara nk'icyumweru atageze ku myitozo ya ekipe yarangiza yagera kuri match ugasanga na mbere list ubwaye igipango abafana turimo turavuga ngo list umutoza yipanze nabi yayipanze nabi mu myitozo mwarabanye burya umutoza wungirije umukinnyi muri iyo ekipe cyangwa se umukozi ukurikirana imyitozo umunsi ku munsi wenda ashobora kugira ari akavuga ati kuki abanje mu yuka nabona gwe uri mu myitozo ari we umeze neza twebwe ntabwo tujya tujya mu myitozo ngo dukurikire ari nayo mpamvu
ino minota 90 tubona kuyitegura biravunanye ku rugero ruteye ubwoba. Ndashaka kugira ngo mfate runo rugero iwacu ubetse ko iyo byagize ku rwego rwaho ibyo hanze y'ikibuga cyangwa twebwe bangi ibyo hanze y'ikibuga mu gisifuri yacuritse ikibuga icyo ni ikibazo gikomeye urumva mu gihe ari umukinnyi uje mu kibuga gukina atari committed kuko twabyumvisha ubushize umukinnyi wa Etoile d'Orest avuga ati twaje gukina dushaka gutanga amanota icyo kiba ari ikibazo gikomeye urabyumva ariko kwitegura gutegura iyo twita gutegura nubwo mu Rwanda ivuze ngo gutegura bakubwira ko ari ijambo ribi mu mupira w'amaguru naho bitaba kwisi gutegura umukino njyana nje ndavugaga wahembye wakotanzu duhimbaza muri bindi bitandukanye fite igitangaza makuru nge nkunda gukurikira nananemeye ndanishyura nagiye no muri beka sinakubwiye ko nagiye gushaka prepaid card muri beka kugira ngo nishyure ngiye mbasha gusoma The Athletic kuko bandika inkuru soma nayo nk'umunyamakuru kavuga kuti hari information mbona nungutse nakuye kuri ayo ma social media cyangwa nakuye ku bandi baduha makuru y'ubuntu muri iki kintu kitwa gutegura attention nibiba birikikije ama equipe bo barinze baravuga atariko niki kintu kiri gutuma mu myaka 9 turi kubona Manchester United iri kuruhama iri kuruhama mu baganire barimo abatoza abayobozi ba ama equipe aba chief scout nabandi nabakinnyi bamwe na bamwe sikama identity yabo bagiye bayahisha abantu barakubwira bati wazaga o team ubwaho no kwinjira muri lounge yawo kuko no ma equipe bafite ama stade afite ibishoboka byose ni umuco yuhageze barakwakira ukabona ko ni equipe ya class ukabona ku rwego rw'imitegurire yabo ibintu byabo biri kuri class ukahagera bagafata umwanya barufataga urumva burya mbere yuko niba mwageze equipe zigera ku kibuga byibuza amasaha abiri imbere kandi ziba ziri kumwe nabo ba officials cyangwa satatu barabari gukora iki baragutemberezaga niba uri umwofisieri uri muri equipe tuvuge Manchester United irakira Liverpool ku wa mbere bagutembereze muri mize niba ubishaka ya Manchester United baye bafata iyo time yawe ya ntipfu busa no boring umwari tubino nkura avuga ko wagiraga ubwabyo wabona no kuno ibintu byo biteguye ni igikoni cyabo urumva kavuga kuti aba bantu bari class kumva ko ni ibintu wasore ugakora baba barimo bagutembereza confidence bafite bakwereka mize yabo barimo gucishamo barimo gusobanura ora kuno bipanze ukavuga kuti mugabano naje ntagara ahantu hasanzwe sindi buhave ntungurwa ko myaka 10 ningahe nyuma yaho bakiri kuri iyo program y'icyo gihe ugisanga za wine z'icyo gihe ugisanga igikoni cyo muri za 90 turi muri 2022 urahura n'amasura y'abantu batishimye haruwarenza aravuga ati nyuma yo kugenda kwa David Jean natangiye kubona abantu basa nko barimo gukora ibintu batazi azi Manchester David Jill muri icyo gihe cyayo azi na Manchester nyuma yaho uyu David Jill wenda kwereke amafoto yereke abadukurikiye hano yabaye ukuboko kw'ingenzi kwa Sir Alex Ferguson mu myaka 10 ye ya nyuma ku buryo naseze ishize ino foto bavugaga ngo baratekereza kuba bamugarura kuko Ed Woodward bisa nkaho byamuvanze David Jill yavuye muri Manchester United ameza atatu mbere yuko Sir Alex Ferguson atanga imihoho uyu mugabo bivuga ko yagiraga uruhare runini mu gutegura ibintu bya Manchester United yarabaye n'ikigugu ari no muri FA sikubusa wumvaga ko cyangwa twabonaga ko uvuga atari ko kuki byemezo bimwe na bimwe tubona ko bihengamira kuri Manchester United mu kibuga by'imisifurire yeguye tariki 20 z'ukwezi kwa gatatu za 2013
Ferguson yegura nyuma y'amezi atatu mu kwezi kwa gatanu tariki ya munani 2013. Kuva bagenda Manchester United ntirongera kuba yayindi. Hari amazina hano amwe namwe tujye tubona hano abantu batwandikira tukayirengagiza bati APR uyu muntu afite akazi gakomeye akora muri ino ekipe. Sheha akajya kubwira ati Lyon Sport aba bashirisheri bayo bayigarutsemo biraza kugorana nimba bahari aba banyamujyi bayo. Etincere twabonaga nk'impanuka igakora impinduka ikazana ubuyobozi bushya ukabona hari abantu binjiyemo muri Etincere bakagira ati ni ikibanutsi no kipe biragoye ko yabona bikaba kandi bikaba bikaba pe twari turi mu kiganiro n'ikipe ya polisi ku munsi w'ejo bundi na ubwawe twavuye hari ibyo turimo tuvuga uribuka avuga uti aba bantu nubwo bafite amazina n'abakinnyi bizagorana ko bazahangana ku gikombe. Icyo kintu rero Jado uvuga wowe nk'umukunzi wa sport nk'umukunzi w'umupira w'amaguru wahangayikishwa nuko wenda bamwe basigaye bagera ku gasongero wenda imbaraga kuri ibyo zabaye nini kuruta imbere mu kibuga ariko ibyo byose biri mu kigize competition bikiri mu bigize guhangana ntago none Hamilton yabyutse ngabe umushoferi mubi ariko vetera mumereye nabi ahuye na competition nabyumva Verstappen Verstappen so yamumereye nabi ati mu modoka mfite ndishimye amapine ni mazima ntago ndi guhindura cyane ibyo byose biri mu kigize competition kandi nubwo bamwe bageraho bakabirushwa ugasanga barimo bararira tubwizanye ukuri Primus National League 2022-2023 iratangira uyu munsi nta kipe n'imwe itagerageza gutegura ku rwego rwayo iyo binaniye mu bushobozi bwayo ihinira mu bapfumu n'ubukorikori no birana inenerezi bitazayo ziranga bayakoroje mu byanye na burimo yose bagerageje gutegura ibyo rero byose biri mu kigize competition biri mu bigize competition. Tuzo muntu ambwira ati nta ikipe idategura hano. None se kuki Howard Webb byageze aho ngaho abantu bose bakamushyira kuri Manchester United. Hariho niwe wakubwira ati David Gill kuva yasezera, Ferguson agasezera na Howard Webb akagenda kuko bagendeye rimwe. Manchester United yongiye kubiyo yariyo. Kuko nta kirongera gutwara. Na za avantage nituzongera kuzibora nuko byari bimeze. Icyo byose rero mwirushanwa habamo inzira nziza n'inzira zindi zigoranye kugira ngo urebe ko warushaho muhanganye gusa ibitemewe nta wabishyigikira ibitemewe nta wabishyigikira ariko mu gihe bitari byashyirwa ku ruhande ngo bigaragare hano Sidiki barakubwira ati buri ekipe yose hano mu Rwanda igerageza gutegura ku rwego rwayo yarushije indi kwitegura no gutegura niyo izatsinda ibyo byose rero ntakagira umuntu ugaruka nyuma ngarire ni competition ni ukurushanwa buri umwe wese hari uryama amasaha atatu hari uryama atanu hari uryama amasaha icumi kugira ngo arebe yuko yatsinda ugomba kubyubaka ntibihagije kugira abakinnyi beza gusa kugira umutoza mwiza ni ingenzi urugero rurahari AS Kigali ya Mbungo twarayibonye turibaza tuti aba ni babakinnyi bamwe bari bahari Rick yarafite Jimmy yabanye nabo uyu mutoza w'umugande ninde Mike Mutebi yarafite ko twabonye ko bihinduye isura se kugira abakinnyi beza ntugira umwarimu mwiza birahabanye n'umusaruro kugira abakinnyi beza kastani nk'uko bivuga ukagira abantreneri beza ntuzabahembe ku gihe umusaruro uzagabanyuka ibyo byose rero ugomba kuba ubyiteguye none se niba umbwira uti ikiganiro twagiranye n'ikipe ya Sunrise yatubwiye ko ifite bija miliyoni 300 iziri kubona ari 120 kandi yategereje ko izakoresha 300 180 ikabita zifite urambwira ko iyo kipe bizayorohera guhangana naho bateganya hazava none se kugira ngo mbarire miliyoni 300 naba ariye wenda 150 arije nawe witeze ibyago arije nawe witeze ibibazo ibyo tumaze imyaka irenga 10 tubibona ko shampiyona yacu izahagarikwa rimwe na rimwe mu buryo budasanzwe niba imodoka irimo kugenda mu nzira sibyo niba ipikipiki ya Papa Messi irimo kwirukanka ukayihagarika Bruce Com ashobora kuyirenga akikubita hasi
cimbere ese ko twabibonye ko hari giye bayihagarika Brescoma warwanye no kugenda ucunga hirya no hino cyangwa ukamenya uti hari imbere umuhanda ushobora kuba waracitse kuko nibwo urimo kugenda utazi ko hari imbere hari Dodani hari giye uzayigera yo Dodani uzamuka ugarukira soro zose zicike reka ngo urugo rugero ngaruke mu mpira twabonye ubwo ministeri yabyukaga mu mpera za 2021 igagarika sport mu Rwanda Brescoma nani umuntu wabibonaga numwe amakipe agafata abakinnyi akabohereza mu biruhuko kuko batubwiye ko babihagaritse ukwezi kwezi kose nyuma y'iminsi ibiri icyemezo bakabona ko bagifasha kiza kwikije amategeko bakisubira Kiyovu mu rugamba rwo kujya kugarura Emmanuel Okwiri wageze wawe muri Uganda Sidiki yatakajemo amanota angahe Sinibuka ko yatakajemo amanota kuramaze nka match nyidatsinda yamaze nka match nyidatsinda niyo yabitaratsinzwe matchenye bivuze ko ari amanota 8 ayo manota 8 yo kwa bahari twemeranya ko hari giya tari gushika nese championnat yarangirishwa amanota ngaya ndutari imwe ibyo byose rero biragusaba byose kwicara mukabitegura umunsi ku munsi mugatekereza naho kuba championnat yarangira tukazicara n'abantu bakarira ngo urabona ngo bakoze utani ngo bakoze ibiki ngo bakoze ibiki uzabirira ariko igikombe gitwara gitwaye abantu rero bagabanya marira bitegura ibyo byose kuko tumaze kubibona ko byose birahani muri championa eh buri wese akora ibye ibyo tumaze kubibona ko birahari muri championa reba nk'iki cyemezo cy'Afirgofa ngo mbere ya buri mukino ngo tudukontrolera ngo work permit aho niho ndashaka work permit umuntu uyigira ni umukinyi w'iki ni umukinyi w'umunyamahanga kubera Casey Adams ubuno wangu buri mukinye buri mbere ya buri unese wahaye umuntu lisansi namenye ko permit na mezi 3 ku muntu ugeze mu Rwanda tayifite ku bihugu bimwe na bimwe ushobora kwiguha nkuko ubona wenda ari ibihugu byinshi mu Rwanda kirimo ibihugu bifungura cyane byemerera abantu benshi kuza no gukora bashobora kuguha iya gateganyo ya mezi 3 ku muntu wese wageze mu Rwanda ashobora kuyibona none bitewe n'amasezerano ufite werekanye extradicase judiciaire y'igihugu vuyemo bashobora kugwa work permit ya sezo bitewe n'amasezerano imbere ufite cyangwa se igihe kingana gute y'imyaka 2 cyangwa igihe na contract bijyanye na contract ya urumva ariko kuna akantu gato gahindutse tubonye ubushize uruka kuko kaza kateje saga abantu bashaka ngo mukuri kuri rwa manota buretse gatoya buretse gato ukiri kuri cyo ibyo byose ni ugutegura abantu barategura kuri cyo cya work permit timing yacyo abasaba nta rukwezi bamaze muri assembly general ari ukwezi gushize nta kwezi ni ukwezi igice nta kwezi gushize ari ukwezi gushize ntako iyo babwira se uti yese murafungukiwe kuzana abakozi b'abavamahanga ariko work permit can you imagine gusaba work permit amasaha 28 mbere itangira ryari atanashyika amabaro abenshi bagezeho muri kino gitondo can you imagine uza amakipe agiye gutakaza abakinnyi b'abanyamahanga kuri jurune ya mbere urakoze ni benshi bataza gukina uzi utangiye ligue nabi kujya namenye ko amakipe menshi yari yicaye kuri immigration muri kino gitondo abandi bari muri za beka bishyura kugira ngo bajye kuri immigration kubera ko nibwiriza Ferwafa yashyizeho kuki ese gushyira ryo bwiriza amasaha 28 buretse gatoya ibyo byose rero niza feri bafata mu muhanda na hantu ubugenda ka stade ya Kivirare akakira menyere kuza hano yagira nagasanga sabutayemeri bongeyemo dodani bariyeri yo ni bariyeri utaruzi urumva nta nubwo ari dodani nimba rero waje saa 4 ziburi minota 20 hagurutse hari uvuga uti Veni nabandi nyarutarama wakererewe birakuviramo yuko uragirana ikiganiro cyatangira ndikereka nkwere cyo bibera danje reka nkwere cyo bibera danje jari ikintu ngaruka ahangaha ubusohoye iyo baruwa ayisohoye as regulator ushinzwe iyubahirizwa ry'amategeko n'amabwiriza sibyo uwo ni nawe wateguye rya rushanwa mugiye gukina organizateur kandi arabizi ko icyo cyemeza azanyaho ngaho ndagira ngo ubyumve neza icyo nshaka kuvuga icyo cyemezo azanyaho ngaho bijyanye nuko abaza gukinira rushanwa rye bari biteguye rishobora kubagiraho ingaruka byihuta ndetse bikagira ingaruka mbi ku buryo hebwa rya rushanwa ategura ubwe no kuvuga ngo hagati y'iyubahirizwa ry'amategeko ibyo yakagombye kuba yarakozwe mbere amategeko n'amabwiriza birakurikizwa ahisemo gusakrifiye uburyo hebwa rya rushanwa ategura kuko si wa mugani burya rero iyo niyo samapu ya sporo yacu
iyo bibaye ngombwa ko hagira ikigwa jarik iyo hagiye ngombwa ko hagira ikigwa igitakara hasi kikimwa amaso ikimbabaza cyambere ko competition yari yidahabwa agaciro iyo niyo mitego kuzumva mu batoza iyo niyo mitego none se umutoza umaze icyumweru cyose icyo jada ari kuvuga arakivuga nk'umwentrener arakizi nago umari cyumweru cyose utegure kibuza abatoza benshi barimo barashaka lineups zo ku munsi wejo uyu munsi n'ejo bari barateguye byose bibaye impfabusa bamwe bibaye impfabusa kubereri abantu reka ngo amakipe atatu urumva Kiyovu Sport, Rayon Sport, AS Kigali. Murimo murashaka lineups cyane. Hari abakinnyi bari kujya muri zino lineups bari buze kuburamo. Yes. Ayo makipe atatu Castel avuze. Mu gitondo dutegurire Ariste na Samiri y'abakinnyi binje n'abasohoka. Abenshi mubona hamagaraga. Numvaga bambwira bati kuko nacyo nakibazaga. Numvaga babwira bati ubu abakozi bacu bari kuri immigration. Sawa. Urumva bari kakiru uyu munsi naga ari cyo immigration ikora cyonyine ushobora kuri arayibonye grit ushobora kuri utayibonye ariko nakikuraho match ya Tensere na Stoke Kigali buretse gato nagikuraho match ya Rayon Sport na Rutsiro hari ndo optimistic yewe ndo optimistic mu byuko se baraza kuyandika nonaha kubyandika nibyo biri mu mategeko n'amabwiriza ya Ferwafa ariko se kuki nona jare nyuma y'amasaha 22 buretse CD de kambe optimistic mbe umunyakizere nkunda kureba ibintu mu buryo buri positive baraza kuyibona ariko ngaruke kuri iki ngiki nta mutoza numwe wakwifuje ko amasaha 24 mbere y'umukino umukini w'ubu yakagombye kuba ari kuri migration nta wabyifuza Oya na wabyifuza. Iki ni gihe cya rokare n'icyo gupofina n'icyo gushyira abakinnyi muri mundo n'igihe cya preparation mentale kwanza. Si gihe cya preparation technique. Umukino igiye kumwicaza ku ntebe amasaha 8. Nka ya masaha tujya tumara kubivuga iyo tujya gukina hanze. Nakari preparation day. Ubwo suwo bitareba. Ejo muzahura muri competition. Kuko bireba abakinnyi b'abanyamahanga. Uwo bitareba. Deja ari ahead of you. Sidik ibi bintu birakonta makipe ni mushake abantu bazi by'umupira bagomba kugufasha bagomba kukubira ruhande uyu mugabo w'umwongereza niwe wazanye Arsène Wenger amukuye mu gihugu cy'Ubuyapani amuzana muri Arsenal bakubwira ko kuva abanyamerika baza kugura Arsenal kugira ngo bashimangire nabo icyo bari cyo hariya kuko iyo bazaga komerezaho hari byari kugora ko bagaragara nk'aho hari icyo bakoze David Jean so David Dean wandi twaga David Jean wa Manchester United bitwaga David Dean bahanganaga na David Jean kuva David Dean yava hari ya Arsène Wenger byaramucanze bimwe na bimwe ararira se wavuze yamufashaga akazi gakomeye hanze y'ikibuga igikombe bari batwara nta Premier League barongera gutwara kuva David kuva uyu mugabo David Dean yananirwa gukorana na Bastian Crowenk nta gikombe barongera gutwara mu gitabo cya Arsène Wenger yavuze yuko yabimubwiye ari nijoro amasaha y'isasa yari igihaha cya Arsenal ko agiye kugenda ngo nita ntekereza ko nanjye nahita mukurikira ndasigara hano nkuriki ushobora wenda ko harimo impamvu nyinshi ariko David Gilles yagiye amezi atatu mbere ya Ferguson na Ferguson arigendera bakuraga akazi gakomeye ko gufasha bari abagabo babiri kubategurira ikibuga rero mwa ma equipe mwe mureke ibintu byo kurira no kwiriza sinzi hotani sinzi abasifuzi sinzi biki iyi ni competition hari byo tubona hano hafi twebwe mu Rwanda biranarenga bikanajya no kumugaragaro bikanagaragara kuri iryo hangana abakinnyi barabivuga murabyumva n'umwe baruwa nk'ayerika n'ese wageze ngo nk'ino baruwa n'ubwo ibyivuga ari ukuri umuntu arakubwira se kubera iki ku kino timing kubera hari abatarabona ibyo ko wari ubizi ko kino kibazo cyabaye sezi ishize kuko nidushyigikiye abantu bakorera mu Rwanda badafite ibyangombwa byo kuhaba cyangwa byo kuhakorera ese kuki kitari mu bintu kuri Assemblée Générale Castel wavugaga kibukijwe abanyamuryango icyo gihe ikindi cyaka mugende mubizi ariko ubundi kuki nonaha ubundi registration n'icyo tubivuga ejo ntituba tuvuga za Barcelona ngo zananiye kuri registering abakinnyi ni zihe po ABCD
umukini w'umwenegihugu agenderaho aba registered, umukini w'umunyamahanga agenderaho aba registered, bikorwa ryari? Ni ryari umutoza ashobora kwemera umukinnyi n'uwanjye? Yes. Ni amasaha 24 mbere ya ligue. Amahirwe namenye kuko mito nakugira icyamategeko avuga amahirwe dore n'uyu mukinnyi kiyovi yagejeje none ha Fred wenda amushyira ndaboneka nombe bavuye kumwakira abasherisheri aragize Elisa Sekisambu amahirwe abantu bo muri East Africa ntabwo permiti bareba niyo mahirwe abakinwe muri East Africa ntago barebwa no permiti kubera amategeko integration muri kano karere muri uyu muryango ah ubushize se kubinjye kwisaba uko ibyabaye induru cyane batarazibona nta ngiye niko numvishije niba tugiye kurya yinutse ko mubinjye hano iwacu mu Rwanda urumva ugiye kureba abenshi nabavuye hiryo urakoze cyane ariza East Africa eh abenshi nabavuye kari Mali kari Cameroon kari Burusiya kari South Africa aha gusa igihari kemeranye ko timing yayo si yo irabaruwa twa icyo rero sidike uzabona nandi mabaruwa nkaya kuko undaza kumva petete muri Musanze ibi bindaza kubyumva kumugoro muri etensera job mukanya naza kuva atari umukinyi tugo nabuze kuberako work permit ye wende yanarangiye ko ati muri procedure yo kujya gute nago rero sidike uwiteguye neza cyangwa wateguye ibye neza akakurusha ngewe nzaza hano kuririra umuntu ibyo niba uba mu mupira wo mu Rwanda nta kipe nca irimo hari kipe igiye ukinjicuro cy'ambere mu Rwanda bwa mbere ihari hari nayo na Rwamagana gikirinyeho moya nayo ihari ku uyu mwaka sibyo nta kipe nca iri mu kicuro cy'ambere ibyo rero murabizi ko bibaho mugabanye ibintu byo kwiriza tegura nkuko nabandi bategura niba bikunaniye umenye ko warushijwe kandi umenye ko no mu kibugo zarushwe ariko hari niyo mihato bahura nayo iva no muri FA nk'ibyo ngibyo byose FSS abakozi babo cyo kibazo gikomeye niba rero udakemeye icyo kibazo muri assemblée générale uraza kukiturira kuri mikoro mu biki icyo utangaje rero ni kimwe nuko binavugwa bakagaragara n'ibimenyetso bifatikerega bimwe binakurikiranwa byuka ahubwo FA yahindutse ikibuga cyo gutegurira arababivuga Rwamagana oya bibivuga ngibyo kuvuga Rwamagana n'abitweretse Rwamagana n'abitweretse Rwamagana na muhango ereke ibyo birahari gero gutegura birahari nese Rwamagana ne yarivuyemo ibindi bimenyesa ariko sidi kushaka Rwamagana ntabwo yarivuyemo Rwamagana yavuyemo nibayikuyemo bayida nibayikuyemo kuko yakuyemo nubifite ububasha nibatubwiye ko bayikuyemo iragaruka yaguzi ko umukino rugiye kubimuhanga Rwamagana yavuyemo nonese yano Rwamagana yavuyemo kandi yakuye wowe uraza usifura ibintu n'utabisifura neza umuntu avuga turi amuntu sinshaka azagaruka mu bintu byanjye aba yiteguye nyine kuko namushaka asa kumvangira sinshaka kumva sinshaka umuntu zo kumvangira kandi bikubaho none se n'uzo kwitegura niba utabishoboye tuza bakutsine kuko umuntu arakurusha n'isiri competition ni competition nyine ngaruke ku byavuzwe par les analystes ntashingiraho yihe indangaminsi ya competition yazaga eruka wajya kureba ugasanga umuntu ubundi wagatekereje ko ari buze kubarwanira urugamba rwa relegation ugasanga kugera ku munsi wa gatanu niba ntacyo yimari azaba ari butirwanyeho arahura n'ababiri bakizamuka ahure n'abatatu nibi come on nge rero aho ntandukana na Jarik iyo rero leta arayivuga ariko akanemera ko bayikoreramo ngewe mu guca bugufi kwanjye Jarik nditabariza kuko la fe de compte reka ngwe scenario Jarik nguhe scenario muze kumbwira niba itarabaye ariko ngiye nkurikije ibyo scenario yabayeho turabyumvikana batangaza nahamya ko byabaye kuko ntawe ndiwe ntawe ndiwe wajya guhakana icyo umuntu yivugiye radio itangazamakuru ni facts nari nicaye aha muhajiri yicaye hariya ariko weje aduri igiki kimbuza kwirarira mu ibara ngo nzinduke njya gukina kandi na mbere yo kujya mu ibara nahawe briefing ivuga ngo wowe ugende ugere mu rubuga rw'amahina penalty iraboneka mutsinde uwo ntiyabivuze hano arabivuga dukomeze tujya hangara jari ijwi rigo turayifite yes tariko kasa yaricaye muri ine urakoze naye nicaye aho jada yicaye aho noneho mbwira jari ke urumva amakipe agiye gukina
n'abakinnyi 18 ku ruhande rumwe n'abandi bakinnyi 18 ku rundi ruhande urabyumva sidi abakinnyi bo ku ruhande rumwe bahawe message ivuga ngo nimushaka ntimwigore aya manota twayatanze nimuze kugora adversaire ngo mushyiremo ikinyonyo kibitegurikana abandi bakinnyi nabo baje gushaka aya manota ntimwigore mutegure match ikurikira aya manota twamaze kuyabona Carlos narangiza ngagiye gutoranya abakinnyi uzatsinda mbasha mwebwe muze murire Carlos ibyo biramureba barashizwe se Carlos nakazika ibyo biramureba nawe nategura ibye neza urumva kanaga ariko nyine azagarikwa none se ejo buri nako twumvishije espoir Bonheur ntiyago yarari irusize akubwira ati amakuru twamenye hano nk'umuntu uri kuri tere nuko espoir ikirane cyose bari bayifitiye cy'amezi atatu bagikemuye usanga umuntu arimo ararira ikipe bayite ngo bayifashe kwitegura bagize gute niba nabikunaniye nawe hamwe bakurushe guma hamwe bakurushe Primus National League iratangira kuri uyu munsi izasozwa mu kwezi kwa gatandatu gutangira bonne chance ku makipe yose kandi mumenye ko ibyo byose bisanzwe bihari muzagabanye ibintu byo kwiriza muri no sezo buri muntu akore imyashora nawe zategure niba kurusha ugatsindwa mu kibuga uzarushwa icyo tutazemera niki igihe twabonye ko wowe ufite sifuri wacuritse ikibuga kuko amakamera amaze kuba menshi ama YouTube channel baruzuye twakubonye ko wacuritse ikibuga tuzagutamaza banatubabarire kabisa ino season abasifuzi nawe ufite ikibazo nawe umutoza bizananira ubanze imbaraga twashyiraga muri Primus National League ino sezo zizikuba nka gatatu sidi mbere ko tubwira update nyemerera mfata amasegonda 10 yo gutanga iyi update hari bibabije bitaducika bikagenda uyu ni Ancelotti mu kiganiro n'abanyamakuru ubwo kubabyibazaga hariya ntibatinda ntago banyuzamo ati navuganye na Casemiro yambwiye ko yifuza kubona ibindi bishya yifuza kujya kugerageza ibindi bishya icyemezo cye twacyumvise ubwo rero mu yandi magambo ku bakunzi ba Real Madrid Casemiro n'ubuyobozi bwe bwamwemereye gusohoka ofisiye Roma ubwo ikibazo nahari buze gusohokera ariko naho harazwi Casemiro na Manchester United ibyabo biri serious bugisigaye nuko tuza kumubona mu byukuraga asesikara mu mugi wa Manchester akajya kuvugana n'ikipe ya Manchester United urakoze cyane rero Jado so Primus rero National League umunsi wa mbere na Fred twereke kuri wa gatanu gahunda zihari abantu bamenye gahunda ni kwa gatanu ni impera y'icyumweru bafate gahunda yakirikare cyane Aisto Kigali saa 9 barakira ikipe ya Etincelles kuri yo saa 9 nabwo mbona hari n'imikino myinshi Bugesera na Kiyovu nago umukino kibaye uzakinwa ku munsi wejo saa 9 Sunrise barakira Police saa 9 hariya Inyagatare mu gihe Irusizi Equipe Espoir baza kwakira Equipe FC Marine mu gihe saa 12 n'igice APR FC ifite igikombe cya shampiyona giheruka yakira Equipe ya Musanze FC niko gahunda rero ziteye hanyuma ngo wambwiraga ngo Musanze ngo nkumvishe Trump Saint-Jean-Luc reka nkumvishe Trump preza ekipi ya Musanze gahunda bamanukanye Kigali Fredy tugende umva Trump rwose mucike intege aperi yarangiye kera aperi yarangiye igisigaye no gukora akazi kanyu araho twaze tuganira kari Kigali bambwiye ati ariko aperi yiteguye ute niyo nimuyihure yarangiye ntabwo ari bya bindi ngo ni APR ni ikipe nk'izindi zose ikipe nkuru itwara ibikombe ariko igihe kirageze noneho ejo bundi AS Kigali yarayitsinze irayongera kabiri ejo yongera ubwa gatatu namwe muyongera ubwa kabiri nyuma yakongera ubwa kabiri ubwo aferi yanyu muzamu yirangije iyo tugiye gutangira ikipe yose nyine bifite zero akipe itangirana amanota tuba tugomba kuyashaka uko ushaka amanota ni nako abo bafana bawe baza bakagufana abaterankunga bakiyongera kugeza ubwo football izagereka aba business nk'izindi zose ngira ngo nyakuba executive mwara byumvise ejo bundi twagize amahirwe
uyu mwaka nuwa karindwi muri Musanze FC ntangiyemo numva amaze imyaka itandatu ndi perezida ariko twagize amahirwe muri iyo myaka yose ishize nubwa mbere twagurishije umukiriya amafaranga menshi muri APR ni umwana hano mu byangabo ni ibintu bihira bake ariko kugira ngo n'abandi bizaza kugira ngo APR ize kugura umukiriya muri Musanze ni uko hari ibyo bayahabonye kugira ngo ubusize mwarayizonze hari umugabo wahiteye agahinda imurani nk'umukiriya mukuru ahubwo icyo gihe narishimye ninjira umuhinka sinzi impamvu ataraza kuyicyura ndagira ngo iyo nka niba ufite urwuri wambwiye ko utuye ari aho kugirunda ubwo iyo nka rwose umunsi urataha uyitahanye tuzajye gukina na APR inyana nayo iri kurisha hakurya ngira ngo ibyo byose aba ari iby'agaciro harabura amasegonda make ngo isaha saba zigere ni isaha yo kureba amategeko n'amabwiriza bigenga serivisi yo kwakira no kohereza amafaranga ku mirongo yose ku rubuga www.airtel.co.rw iyi ni iyindi saha yo kwiyubaka wiyagadura n'amakuru y'imikino akugeraho mu buryo bukunogeye 95 n'ibice bitatu BNB FM umwezi turi siporo ni saa saba iyi ni 95 n'ibice bitatu BNB FM umwezi umunota w'ubwenge la minute de sagesse sobanukirwa ibi menya unasobanukirwa ibi nawe uzitwa umumenyi Pudre yakoreshejwe na benshi cyane cyane yifashishwa mu gusiga abana ikaba igiye kuvanwa ku isoko nyuma y'imyaka 130 icuruzwa uruganda Johnson and Johnson kuva mu mwaka utaha ruzahagarika gucuruza ipudre y'abana ikorwa hanini mu kinyabutabire cya Talcom iyi pudre iracyakoreshwa na benshi mu bihugu by'isi kandi imiryango myinshi yarayikoresheje mu kwita ku bana bakiri bato itangazo ry'uruganda rwa Johnson and Johnson rije nyuma y'imyaka ibiri uru ruganda rukomeye mu bicuruzwa by'ubuzima ruhagaritse igurishwa ry'iyi pudre muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika
Yes, reka tugaruke rero saa 7 zirenze iminota 10 muri studio zacu. Abafana b'ikipe ya APR mwamwumvishe Trump umuyobozi w'ikipe ya Musanze ati APR kuyitsinda mumaze kubimenyera n'ubutumwa haga bakunzi b'ikipe abakinyi b'ikipe ya Musanze rero yari kuwa kabiri w'iki cyumwe arabwira ati mugomba kuyitsinda uko byagenda kuko mwayimenyereje kuyitsinda muyitsinde ubwo rero turaza kuba tubibona uyu munsi saa 12 n'igice kuri stade ya Kigali Inyamirambo ekipe ya APR FC niza kwakira ekipe ya Musanze abakunzi b'ikipe ya APR bite Trump muraze kwemera ko abatsinda ku nshuro ya kabiri zikurikiranye byaba ari kibazo gikomeye so nuko nguko rero bimeze numukino uza gukina ku isaha isa 12 APR show gukina idafite umutoza mukuru Adil Mohamed Eradi nabonye no mu mafoto dukesha urubuga rwabo rwa Twitter mu byukuri mu myitozo yanakoresheje ubona ko umutoza Adil Eradi Mohamed naho hari birumvika tugeze kubigarukaho ko azaba agomba kwerekeza mu gihugu cya Tunisia akaba ariho rero agomba kujya kurangiza ni rya diplome a yo gutoza so nta gihindutse rero umutoza Ben Musa Fredy futi foto y'abantu bavuze ko abakunzi b'ikipe ya APR bamubone Ben Musa niwe rero uza kuba atoza nk'umutoza mukuru ubwo rero ekipe ya APR FC iza kuba itangira saison itangira defender igikombe itangira ishaka igikombe cya 21 cya championnat y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda ubwo rero ni ku isaha isa 12 nibwo ekipe ya APR FC saa 12 n'igice yakira ekipe ya Musanze FC mu yindi mikino rero harimo nk'umukino wa Isdo Kigaliza gufungura mu kanya saa 9 kira ni ekipe ya Etincelles Kasambungo Andre nawe yaganiye n'itangazamakuru ugaba ari kuri YouTube baramubona Ben Musa mutoza w'umunyatunisia niwe rero ugiye kubatoza uno mukino ufungura ekipe ya APR yakira ekipe ya ariko ndabona mu mafoto hiri ya Erad Mohamedi ariko reka tuze kureba nibyo koko ahari so tujye muri Isdo Kigali rero mu kanya saa 9 harabura byibuza amasaha 2 nibwo umukino wabo ni ekipe Etincelles utangira kasa ku munsi wejo yaganire n'itangazamakuru rya Isdo Kigali uno mukino kuri ekipe ye biteguye gute mbere yo kwakira ekipe ya Etincelles tumwumvire rero Kasambunga dire umutoza mukuru wa Isdo Kigali byumwe bitatu twiteguye rero urugendo tugomba no kwitwaramo neza nubwo bwose tutabonye igihe kihagije cyo kwitegura ariko tugomba kubyifatamo neza igihe gihagije navugaga ni dufite abakinnyi bashyashya bari hejuru y'icumi dufite abakinnyi bari basanzwe bari hejuru hafi ya 18 urumva deja dufite abakinnyi bashobora kugera muri 29 kugira ngo tubone kohezi y'abakinnyi biradufasha reka tuze tuyatunganye neza ndumva atarimo aravuga neza ayo majwi yaganiraga n'itangazamakuru cyangwa abashinzwe kumenyekanisha amakuru mu kipe ya Isdo Kigali gusa bariteguye nubwo avuga ko imyiteguro itari nyihagije ijana ku ijana ariko urebye kuri Isdo Kigali niyo kipe navuga ahubwo yanatangiye imyiteguro kare ubwo saa 9 nibwo rero baza kuba batangira mu by'ukuri n'ikipe ya Etincelles Isdo Kigali ubwo n'indi mikino muri rusange ikaza kuba igenda ikurikira jareka si ibyo ngibyo kuri iyi journée rero cyangwa indi mikino izakinwa ku munsi w'ejo ubwo tuzabona ikipe ya Rayon Sport mu kibuga yakira ikipe ya Rutsiro tukazabona n'ikipe ya Bugesera yakira ikipe ya Kiyovu ubonye ko umukino wasizwe kuri wa gatandatu ndetse na Gasogi izakira ikipe ya Mukura Victory Sport niyo ubwo umunsi wa mbere ukazaba urangiye uyi Primus National League nabonye ko umutoza yifuza ko byibuza w'ikipe y'igihugu abona abakinnyi be kuri iki cyumweru ariyo mpamvu n'umukino wa Kiyovu na Bugesera bivuza ko bakinwa ku cyumweru yabaga ati ndashaka kubabona bose muri campo ku cyumweru ariyo mpamvu n'umukino nawo ushyizwe kuri uyu wa gatandatu yes nuko gahunda zimeze rero campo y'ikipe y'igihugu ikayita itangira muri rusange amavubi atangira kwitegura Ethiopia amavubi ashobora kuvamo ari ku musore Samuel Ndizeye ndabona na coach abitwandikira kuko Samuel Ndizeye yakiniye igihugu cy'u Burundi mu gikombe cy'Afrika cy'imyaka 20
Kirase kirabarwa. Eh. Kiranizwe ari senior. Oya. Ntago ntago bibarwa bya ari kuvuga ngo ntago wahindura. Wahindura ariko ni process. Okay. Eh, ni process umukinnyi agomba kwandika bisaba yamara kwandika bisaba bigahabwa ifederasi kandika. Ndumva niko byagenze kuri kuri ya itwa Rafael York nibyo wa musore wacu dufite muri Sweden. Umukinnyi yandika bisaba wamara kwandika bisaba bikamenyeshwa federation yaho bakiniye federasi ikabihumugisha yamara kubihumugisha federation y'igihugu none ugiyemo ikandikira FIFA kugira ngo ave muri izo record za cyagihugu none iyo process icamo Carlos ntabyo yarazi kugira ngo guhamagara abamwegereye icyo ntago wabakizeho kuri rwo guhamagara umukinnyi sinzi sinzi kumakuru mfite nuko bishobora kuba bitari byaratangiye birashoboka rero yuko hari igihe ataba mu bakinnyi bakina n'ikipe Ethiopia. Okay. Icyo nibazaga gakwiye kuba ibyo byose kujya gutekereza gushyira umukinnyi ku rutonde utwo twose twaravuye mu nzira kuko abantu bose bagiye bikanga bavuga ati akusamu yararangiye procedure yararangiye yose yaciyemo kuko yemerewe kuzakinira ikipe y'igihugu y'u Rwanda. So urabona ko rero iby'abantu bibazaga muri rusange bibaye impamo Sam akaba rero agomba kuva muri camp y'ikipe y'igihugu ubwo arahita simbuzwa undi uko byagenda kose arahita ashatse gusimbuza usimbura uwo musore hari abakinnyi benshi twagiye tubagarukaho ku munsi w'ejo bagakwiye kuba bari hariya abasore nka babishira Latif kubera icyo tutamubona Ali nawe wa Isidro Kigali kuki tutamubona urumva amusimbura byose rero ni ibintu wenda kuri camp y'ikipe y'igihugu gusa ngiye numvaga kujya ku rwego rwo kumushyira kuri liste imuhamagara yakwiye gututubazo twose twaravuye mu nzira niko byagakwiye ariko ku mavubi siko bigenda bise nabyo ayo sidike namwe ari gimwe urengagiza ibintu byacu hano mu Rwanda uko bikorwa mugashaka ko ibintu byanyu bimera nk'iby'abanyaburayi ibindi byo bizakomeza gutyo bikurikira ibyo umuntu urahamagara mu nepake atarakwemerera ko kuza ukabikira kuri kimye karo witangira urugo rugero Rafael York ntago yaje akagera muri Maroc akaza akagera i Kigali akurira indege agasubirayo muri Sweden ntago byabayeho cyarabaye eh ntago byabayeho cyabayeho none sibwo igihe byarahamagara samura gute uwo ari umutoza w'ikipe y'igihugu n'abamwegere Samatare Djibo Jado kuba yadukinira sofa asimbujwe bishira Latif. Oh okay. Nko wabivugaga wagira ngo warubize narebaga ngiyewe abashoboka urumva kintu gihari Samuel yakini ikipe y'igihugu y'u Burundi mu gikombe cy'Afrika cyabereye muri Nigeria yabategeje imyaka 20 ariko ni umunyarwanda akina nk'umunyarwanda aza mu Rwanda Amavubi aramwifuza ndumva ubushize bigeze kumwifuza kumujyana mu mateje imyaka 23 hamwe icyo kibazo cy'ibyangombwa kiragiye kubwa sostene cyagakwiye aha dore ngo uyu afite n'imyambaro y'u Burundi cyagakwiye kuba kiragiye cyarahise kigira gute gikurikiranwa bagasaba umukinnyi kuko intambwe ya mbere ikorwa n'umukinnyi wowe ubwawe kureka iyo nationality ufite y'u Burundi sibyo mu kibuga ntago nationality mu byangombwa bisanzwe yitakaza ariko mu kibuga gutakaza ubwo burenganzira bwo gukinira u Burundi bisobanure neza ni eligibility eligibility wamara kubutakaza ubikora mu nyandiko ukandika federasi gahera kuri iyo nyandiko yawe ikandikira federation y'u Burundi federasiyo y'u Burundi ikabihumugisha yamara kubihumugisha ishyiramwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda rikandikira ishyiramwe ry'umupira w'amaguru ku isi risaba ko uwo mukinnyi yava ku burenganzira bwo gukinira u Burundi agakinira u Rwanda igihe rero process mutangiye kuri uyu wa kane je doute foroko match camp iraba ku cyumweru deja urandikira abarundi ryari bagusubize wandikire FIFA ryari kuko si automatic urategereza uriya musore byatwaye amezi hafi atatu ariko scandale ziba hanga Rafael York scandale ziba hanga harahandi ziba ari kintu jari kagarukagaho ekipe y'igihugu keneye abakozi bahoraho iyo ubushize kuko bahoraho iyo bahite babikosora byari kuba byararangiye ninde so kubitekereza nese amavubi jewe namenye amakuru ko umutoza w'ikipe y'igihugu ngo bino mu bintu byahise abaza FA yahawe icyumba urabyumva umutoza w'ikipe y'igihugu yahawe icyumba
kirimo intebe, kirimo akabati, kirimo n'imeza, nta dokima nimwe ku bakinywa ikipe y'igihugu y'u Rwanda. Baramubwira bati iyi ni ofisi yawe, tangira akazi. Karosaros wore ari kirere bukore ni kimwe, araza kubibuga kuri ekipe imaze imyaka 40, araza ku kibuga aribo bakinye arandi kuwabonye. Nyuma y'umukino aba basore we n'uwitwa Mitima, yaba Mitima yaba nabishira, natekereza ko umwe muri bari buze kuza. Nyuma y'umukino uyu musore vice capitaine wa Rayon Sport akinye kuri Musanze, kuri AS Kigali no kuri Vipers. Cyari kugorana ko umutoza ikipe y'igihugu ari kumurenza ingohe igihe bamubwiye ko ari umunyarwanda. Kafiteyezi tureba. Byari kugora. Arumbwiye ngo federasiyo yamaze kwandikira y'i Burundi. Turebe tuzabigira, tuzabigira. Gusa ni nakari gaciye. Ibandikiye ariko nyuma. Nawe rero urabwira. Twigire mu byakurya. Reka twigire hakurya. Ndibaza ibyo mu Rwanda turabisesenguye. Primus Surana igarukaho cyane ku munsi w'ejo. Tuzagarukaho cyane. Ariko nkubwira ko muri Air Knights tangira kandi. Air Knights iterambere fund. Byibuze ibihumbi bibiri bishyireho kuri account yawe. Itsigamire. Iteganyirize wa muntu wejo hazaza. Airnet iterambere fund ni ikigega twashyiriweho ku bufatanye na Leta y'u Rwanda, gikangurira buri munyarwanda n'umuturarwanda kuko n'umunyamahanga yemerewe kuzigama muri Airnet iterambere fund. Byibuza urakorera amafaranga iteganyiriza ibihumbi bibiri ku munsi cyangwa buri kwezi bitewe n'ayo winjiza. Kanda akanyenyeri 500 akanyenyeri 4 akanyenyeri 2 akanyenyeri 1 akanyenyeri 03 800 urwego igihe waba ukoresheje telefone. Ariko ushobora no kujya ku mabanki yose y'ubucuruzi ukaba wababwira ati ngiyeje kwizigamira muri Airnet Terambere Fund, ama county abahari barayafite muri izo banki zitandukanye kugira ngo wizigamire ejo hazaza. Abinkwakuzi abahanga bizigamiye kare muri iki kigega batangiye kubona inyungu, bamwe babonye inyungu muri cya gihe cyaguma mu rugo mu gihe cya COVID-19. Byumvikana ko bitagarukira gusa mu kuzigama, kwizigamira n'amafaranga abyara inyungu. Hamagara 0787 2007 cyangwa 0737 2007 2007. Iyo ni Air Knights Terambere Fund. Saha ya kinazi nayo naya masaha, aya masaha ushobora kuba wafungura kinazi cassava plant. Ikirero abona ko bino minsi kitari imeze neza. Na amazi igihe cyo kuba wafungura kinazi. Ni ifu y'ubugari rero tugezweho n'uruganda rwa kinazi cassava plant, n'uruganda rero yari mu karere ka Ruhango. Bikaba rero ari ifu iboneka hirya no hino ku masoko yose yo mu Rwanda. Kuri ubu ngubu icyo wakwibazaho cyane, ntumenye yuko cyangwa uvuga ngo barampinze, ikiro kigeze ku mafaranga 900. Ikiro kigeze ku mafaranga 900. Abashaka kurangura nyinshi ku ruganda ni 820 kubagura byinshi cyane. So rero yo ni kinazi cassava plant, ni ifu y'ubugari rero, ifu yera ifunze mu mapaki abiri, paki y'ikiro kimwe ni paki y'ibiro bibiri. Ukaba rero wayifungura mu rugo nta kibazo, chakula cha kila siku. Jari kereka twambuke turebe hirya no hino. Iyo bwota masimbi kirimo kiravugwa, ni isoko ryabo ryigura n'igurisha ry'abakinnyi nabo rigomba kurangirana no ku kwezi kwa munani, kuko riraza kurangira itariki ya mbere z'ukwezi kwa cyenda. Nibwo rero isoko riza kuba rifunze burundu, abatoza abayoza amakipe bagatangira gukoresha abo baguze. Ariyo mpamvu rero abaguze baraguze, baguze kare, ariko hari n'abandi bakiri kuri iri soko babona yuko agikeneye kongeramo andi maraso mashya. Ariyo mpamvu barimo baragenda bashakisha abakinnyi bo kuza kongeramo imbaraga. Twibande wenda kuri aya makipe, ari amakipe tumaze iminsi tugarukwaho cyane, ikipe ya Manchester United, ikipe ya Chelsea, n'amakipe ubona hari nka mu gihugu cy'Ubwongereza mu by'ukuri movement bakeneye kuzikora kugera ku itariki ya mbere. Nani ndimo nshomeka kugira ngo ndebe ko bitaza kuducika neza, dukurikirane ino saha turebe ko tugerageza tuyacamo. Ariko bisa nk'aho umusore witwa Casemiro niyo nkuru none ayishyushye. Shato Mukanya dusangije bivuye mu kiganiro n'abanyamakuru cya Carrancero umuntu atatekerezaga yuko ishoboka. Abantu batekerezaga ko bazakomeza barafite trio magique itwaye ibikombe byinshi, itwaye Champions League eshatu zikurikiranye, itwaye champion iheruka, itwaye Champions League ya kane ejo bundi. Abantu batekerezaga ko uyu mugabo atari buze kuva hariya,
ariko ifaranga ni Musemakweli. United yari kubisasi rero. Casemiro mu nzira yerekeza i Manchester. Bavuga ko uri kubi aho uri kubise. Waroro. Aroro. Njewe muri transfer ya Casemiro nakunze flexibility. Sizi n'abantu flexibility ariko o professionalism ari ki Real de Madrid. Aracyafite amasezerano. Icyo kintu kizagutera ubwoba. Aracyafite amasezerano sizi n'ibare. Ntabwo ngiye kugendera mu mujyo kwa ngo nakunze flexibility ya Real. Ni faranga Real. Kuki Real Madrid itiyopoje kuri no transfer. Kuki itiyopoje. Nuki ubona ko hari inyungu zirimo. Nuki ubona ko hari inyungu zirimo. Ku rundi ruhande Casemiro ntacyo atahaye Madrid. Ku buryo Manchester United bayibanira wenda no transfer. Kandi ejo twabigarutseho gato bisa nkaho niwo mwanya wa nyuma wo kureba ko hari icyo wamukuramo. Azay yaravuye muri FC Porto yaje ari muto acishwa muri Castilla harya Benitez yaje asimbura Mourinho banze mu marekritema ya Mourinho uyu nguye uze kureba hagati ya Mourinho na Rafael Benitez haciye mundi gusa nibuka ko muke yasize hari harimo no kutamuha umwanya uyu ni produ ya Castilla urumva bamuze akiri muto ajya muri Castilla ariko mutanze amafaranga menshi yego babaga no usa ntago bamutanze amafaranga menshi ntago Perez ajya bahatisha kugura impano ku mwana yazanye abari shwa kuko sabana be benshi bafeyiringa cyane cyane abatarabe Espanyol akakuzana ukiri mutoya jari yakuzanana kuri gahunda erega sinzi impamvu mutana bibona ni umuvuno n'abandi bize no muvuno nabandi bize kireka yaje avuye muri Sao Paulo direct yes ahubwo aza gutizwa se zimwe muri Porto ahubwo banzara abaye mu kutamu gukoresha ahubwo atizwa muri Porto abona kugaruka aragaruka ariko uyu mundi yaje ava muri Sao Paulo aca mu ekipe y'abatuye Real yego Zidane wari uza gaciro ke mu byukuri tubyumvikane ko Zidane we umuntu wa mbere mu byaje umusaruro mwishi kuko yaramuzi muri Castilla. Siwe wamukinishaga wambere ariko niwe wamubyaje umusaruro cyane. Zidane amaze kumubyaza umusaruro uyu muhungu izo muvuma zo kumucunaguza n'ibiki byari byo byose zatwaye imyaka ye. Niyo mpamvu afite iriyaje. Kandi mu by'ukuri tugiye kuvugisha ukuri Casemiro tumubonye muri sezeshane sheshatu. Kagombye kuba ari umuntu ukoze sezi cumi zigaragara kuri on top. So none jado ikibazo twibaza ku kino transfer yoroshye cyane ise yoro icyo mwikibaza Jari ko yagisubije ni faranga Real ibonye Jari Casemiro afite imyaka ingahe 33 na abantu bangana gute mu isi ku myaka 33 bari bugurwe miliyoni 80 z'amayero ibanga nibake amasezerano yarafitanye na Real yarageze yarasiganye imyaka 3 gut muri imyaka 3 ari buzarangira afite imyaka ingahe 33 sibyo 33 kwa Real uburyo bagenda bakubaha iyo wageze kuri uru rwego baguha umwaka umwe umwe sibyo ikipiraje ku ruhande rwa Real Madrid irebye umukinnyi already bafite uyu musimbura ibyo turabyumvikana already bafite uyu musimbura ndabize igisubizo kiza guho mu mwanya we kirava muri Kamavinga kirava muri Chouameni kirava muri Valverde niba bafite se barahari niba bafite bose bari bongeye gusora miliyoni 80 kuvuga ngo Real umukino umwe aragiye bitayisaba guhita ijya ku isoko direct icyo ni igisubizo cya mbere gituma negotiation zoroha kuko muri iyi minsi twatangiye kugira mu tariki 19/20 Jarik umuntu uri buze kuguha umukinnyi we ahangaha wa wundi wari muri 11 babanza amahangaha arabaza gutekereza kabiri nago turi mu kwa karindwi hasigaye iminsi 12 window igafungwa ahita bari iyo minsi 12 kuba yajya ku isoko nawe ibyo Real urwo rubanza ntirureba icya kabiri miliyoni 80 ku ikipe nka Real Madrid muri iyi minsi irimo icuruza neza dutegerejeho
kujya ku isoko ry'umugaragatiko umwe cyangwa se babiri mu kwezi kwa munana umwaka utaha ayo na mafaranga ni inyongera yongera mu bindi kandi business uyu musore Jado nyime ngo usubize inyuma gato Real Madrid yamuguzi wabo muri Sao Paulo araza 2013 2014 ashyirwa muri ekipe yabo ya kabiri Castilla 2014 yabanyeho gato na Zidane muri Castilla uruko ko Zidane bamaze gutwara Lisbon 2014 yahise se asubira muri Castilla Ancelotti agiye bazanye nde Rafa Rafa niyitwara neza kuri uyu musoni wawe natanze n'uburenganzira agende Real imutiza ikipe FC Porto ariko isizemo option yo kuvuga ngo yitwaye neza mwatwishyura miliyoni 15 hari hari option dasha iri obligatoire yitwaye neza mwatwishyura 15 miliyoni ariko Madrid ishyiramo indi clause ivuga ngo twebwe mu gihe yaba yitwaye neza none hari iwanyu muri FC Porto twabaha kimwe cya kabiri cyo mugomba kuduha nimugira amafaranga muduha wabyumva igihe yitwaye neza muri FC Porto igihe yaba yitwaye neza muri FC Porto mwe mukamushima muzatwishyura miliyoni 15 mu mugumane ariko yitwaye neza twebwe tukumva ko twamugarura tuzabaha kimwe cya kabiri cyayo ngayo agaruke amahirwe ya Real Madrid Benitez ntago byatinze arirukanwa Zidane araza Zidane ari mu kintu cy'ambere asabye boss Casemiro aragaruka ibyakurikiye no kurunduka ni amateka kombe binga abahe Champions League enye abahe La Liga ebyiri cyangwa eshatu ebyiri kubyiruha UEFA Super Cup FIFA World Cup Clubs World Cup wa mwana bakiri yafite imyaka 23 21 ubu afite imyaka 30 Real Madrid irimo ubonamo miliyoni 70 iyo deal wayanga aya biragoye biragoye kandi binagendanye n'isoko kuko shaka bivuze ufite no musimbura iyo nkuru iyo deal wayanga kuri Casemiro tujye ku ruhande rw'uyu muhungu nabo bakubiwe umushahara umuhungu inyunguze yego erega kugira ngo transfer ibemo ni inyungu direct z'impande eshatu zigomba kurengerwa inyungu yahava inyungu yahajya inyungu y'umukinnyi ku giti cye izo zigombe zirengerwe rwose nushaka no kuri transfer dutekereza ibyo bintu yaguzwe ku bwa Mourinho nibyo urumva Mourinho nabyibukaga Jarik uyu musore amasezerano y'imyaka 3 yari burangije arangije imyaka 3 ayafitanye na Real aravuga ngo nyuma yayo urumva nukunguruza umwaka umwe kumwe Real irabikora nibyo kuri ndongera umwaka umwe yes umwaka umwe umwe bikanagira nabo bakakubwira ngo birarangiye nkuko babikoreye mugenzi we ahangaha Manchester United muri etide nziza yakoze y'uyu nguyu yahisiza ikubita imyaka 4 urumva nundi mushobora kwiyongeraho urumva kari bire yarengeje kuri Real yego turabyumvikana on same terms kubijyanye na mikoro uyu abantu ntibakomeze no gukabya ngo mani yakubye inshuro ebyiri ntagaribyo uyu yafataga ibihumbi 160 kombo nabongereza bavuga ko ari transfer 350 agiye gufata ntagaribyo hey ego kuko biri mu bintu iyi offer niyo ikuriye Casemiro none se iki cyari gutuma 350 ku cyumwe kabiri ibi byatangajwe n'ubitwa Baragere furashoma mu nyemerere mvuge ko ari negative kuri iyi deal ibyo arimo atangaza ari negative kuri iyi deal kuva yatangira Baragere arimo banyamakuru ba Espanyolo bubashywe ku Rwanda Basque na BBC ari kuba ba Madridista na BBC urumva ariko ku makuru yo muri Espagne urumva aba Espanyol batangaza ko uyu muhungu yavuye ku 160 by'amayero agahabwa 220 220 ku myaka 4 urumva CD
2024 ku myaka 4 hiyongeraho wa gatanu ubaruti mfite 30 nzaba nshobora kuba ngihembwa 2024 kuri 35 ni benshi kwisi bagira mu mahirwe 2024 mu pounds azahemberwa iyo ngiyo yabaranga urumva ni menshi ayo mahirwe aba yagira muri yisi ni benshi oya gihari kizwi ku myaka ye niyo offer yari ije erega ni nizi miliyoni 80 abari bufateho goto nawe nazabari bufateho so, si miliyoni 33 kiricyo hari inyungu mafaranga of course kandi mu gihe kirambye muri kariyeri ye kuri uyu muhungu icyo cyo kirimo tujye ko hagiye rero umubare mututindeho wa mugane waba 350 indi verisi iravuga 2020 ni deal nziza kuri Eric Ten Hag jewe ndagaruka ku kintu cy'ambere kuri no musore abonye inyungu y'amafaranga Jado na agafaranga kamukuye Madrid kandi ni menshi nta kindi kintu cyari kumukura Madrid ngaji Manchester nge mpamvu yanabaye yabonye amafaranga Manchester zamuha ibye bamugana ibyo twaba batati faranga uri kubise haroro ibyo faranga tubireke jo shene tukagaraga mubwirega ngewe umukikugurwa miliyoni 30 cya 40 hano mu Rwanda nacyo bimwe singiye atanga sayanje kimwe na Sidike sayanje niba bayafite bayamuhaye nta kintu kiribuze kumbabaza kuri icyo ngicyo ahubwo tubaje ikibazo kiza uti se ni deal nziza kuri Manchester United nambere yuko tuyireba ahubwo n'ikindi kintu ndasinze ubwo nabaza kondo mwaye tukakivugaho gato hariho nabavuga bati ntago Madrid yabishyize imbere amafaranga kuko niko byagenze urumva mu myaka 18 ishize irya amafaranga kuwitwa Makerere batekerezaga kakuze ariko kongera gusubira kugasongera ko guhangana iburayi kuko na yaramaze kubesha Champions League ngirango ebyiri kongera Madrid gusubira kugasongera ko iburayi byayitwaye imyaka 11 bibesha ko babonye umusimbura bakajya batekereza ko babonye umusimbura bagize gute icyo nacyo nicyo kurebaho kuri Manchester United nta mukase ese ubundi uretse kuri Manchester hari umukaseri ku mugabane w'Iburayi uhari umeze nka Casemiro nona babandi bo muri yarore bano bavandimwe akunda kugaruka bati abo twita abasantinere abantu bahagarara nka rideau defensif no harimo beza bahari kuko aba nabakinnyi baboneka bagatuma defense iba nziza bagatuma nizamu bimwe mwahoraga muvuga ngo dehera rya amashoti bigabanyuka hari umukinnyi kwisi abantu badukurikiye batubwire wabo hari muri riya role muri riya mwanya kinamo ukomeye nka Casemiro hari wabo hari nuna kwisi ukomeye kuruta Casemiro umuntu ati Thomas Partey ntago besiko bitanahura neza we nabonye akunda no kwiprojecta akajya imbere box to box ariko Casemiro ni choix ku musore komoka muri Brazil nimba tarantari urabyumva nimba tarantari Manchester United hari umukinnyi se yari ifite wakoraga ku kazi hariya. Ko McTominay mbona atari profile ye. Fred we banakina na mu ikipe y'igihugu ya Brazil, siriya profile. Abantu bati mushakira hagati ya Rodri na Fabinho. Ntako barakira neza. Imba na Rodri arenda kwegera. Fabinho nabo wapi? Nawe araho. Sawa bombi ni beza ariko Casemiro. Sidik ni number 1. Casemiro ni number 1 muri yorori. Hari kigira tuzagarukaho cyo kuvuga ati Manchester nago yabirimo ikora makosa yo gufata abakinnyi batangiye gukura bafite amazina ariko ibyo batwara bitangana n'ibyo bagitanga mu kibuga. Icyo cyo nawagihamya kuko na Sancho waje ari muto tubona ko ari kuzamuka ntabwo aragira kuri rwa rwego. Ariko Casemiro Franchoma ni Valeri Siri kandi uwo mwanya bari bakeneye uwo mukino wagumye kuri icyo kiri positifu ibiri negatifu kabindekera diri yose igira positifu zina negatifu erega ni risk cyane sibyo gukura umuntu muri La Liga
ukamuzana mu gihugu cy'Ubwongereza cyangwa se Bundesliga cyangwa se hehe iri ya championnat turayizi hari minimum de pourcentage ya risque reka tujye muri Manchester United actuel Casemiro araje mu rugendo numukini mwiza umwe mu beza mu mwanya we ariko ninyongera igomba gukurikirwa nakandi kazi kenshi ko Manchester United ifite ibibazo mu bakinnyi ari mu kubanza kuri ari amafaranga no kumushahara nibiki ikibazo cyo kwibaza ubu ngubu niwe wari ukenewe ibyo nabitiye kwa Baragera Baragera ati hagati mu kibuga cyabane batatu batatu uko Erik ten Hag akina abakinnyi batatu buryo bagera rorebyire sibyo se hari lone pivot cyangwa se babysitting abantu bakina babysitting ni abantu bakinira muri mpande eshatu nto y'imbere y'abamyugariro sibyo uwa kabiri mu mediateur baba hari n'ukina box to box akenshi ufata umupira kwa wondere muri babysitting role cyangwa se lone pivot yego wowe ashobora kukura muri box imwe boxes n'ebyiri ni offensive na defensive ashobora kukura mu bwugarizi awugeza mu busatirizi sibyo uwa gatatu rero ni distributor wowe warapartaje noneho sibyo abo babiri bajya batanga umusaruro w'ibitego ariko buriya ntibingana buriya ntago wategereza kuri Scott McTominay ibitego nk'ibyo wategereza kuri Fernandez ntako bishoboka sibyo se nawe bakavuga ati rero Solisi yaje gutanga hariya Jarik ni muri babysitting guhagarara ari imbere abamyugariro sibyo aje gukora role akora muri ekipe ya Brazil ituma urumva uwitwa Fred wo muri ekipe muri Asherishaho atandukanye n'uwo muri Manchester niba umbwira ko Fabinho ari mwiza kuruta Casemiro jya kureba kwa Tite yego ya kureba kwa Tite ubanzamo ukina Manchester iby'amafaranga wakoze uti tubyihorere nibindi umuntu yagirizo mungenge kwiadapta kuko Premier League si la liga ariko nawe yahuriye n'amakipe muri Premier League yaramufirinze numusoro ufite fizike bati na Varane yaje ari mwiza hari ubitwandikiye hano ngo ntago Varane ari mwiza nka Casemiro oya Varane icyo ntitugitindeho icyo ntitugitindeho Varane twaramubonye Ramos iyo yabaga adahari uko yagaragurikaga hasi no mbere yuko azabari bu Manchester City bakuramo atanga assist kwa Baguero na Gabriel Jesus no fiziki mabona gatari ntago yari tayari ari nabyo mbona byanamugoye no muri equipe de France su mu defenseur wo muri Derby icyo ntituze kugitindaho Casemiro n'abagabo bakinye uje gutanga umusaruro mukuzibira ibitego byinshi mukuzibira kandi uwo mwanya Manchester yari afite icyo gerere cyo nivugira ni iki ngiki iramuterekariya icyo nivugira ni Fred ugo rero na watangire gukora yaboreye yaba Eriksen na Fernandez batuze ikibazo nifite uko burya su mu mediateur uzamukana umupira iyo role kastaye kuvuga yo ku babysitting ni role ku mwanya we ne wa mbere ku isi ni rwose icyo turacyumvikana nawe abakoze Manchester rero muri iyi crise ntekereza hanini ikabijwe n'intangiriro mbi za championnat batari ko nubwo twinjijwe akavuga ariko ibitego nimaze kuba bitandatura ariko twinjije ubusa dukeneye rutayizamu nayo n'indisishe kurabona byo kwinjizwa aje hari icyo byagabanyura iyo nayo n'indisishe eh nayo tuzi kutara none igitego hano urumva ubusaraza kugiye ku buryo Liverpool akina urumva eh irangiye barabera amahirwe ari kuwa mbere bayirangiza uyu munsi kabisa nta weekend ba muri za transfer irakorwa hariya ntago ababwira ngo abafunze ngo weekend abantu baje fax ziroherezwa tayara boneke kuwa mbere so batari ko se okay ugabanyije bitandatu basi turakuraho ikimo Manchester United bivuga ko Anthony imuriho Anthony uva muri Ajax ndetse kuri uyu wa kane
bidi yabo ya miliyoni 80 z'amayero yabaye rejected. Yabaye rejected. Bivugwa ko Ajax idashaka kugurisha nanone. Nishaka kugurisha. Icyo tubona cyo Manchester ariko bundi Manchester si giburaga faranga ntiyikabura. Na Joao Felix rega si kubusa twabonye ra kipe yandika ngo priceless. Nta giciro na kimwe cyagura Joao Felix muri Atletico. Nuko bakwizo attempts zabayeho. Ariko cyo kucyuvuga ariga hano hano hakemutse kibazo cy'umu central defending midfielder. Ariko hasi cyazo cyo kuri nimero 2. Ikipe ya Manchester United ikeneye umukinnyi mwiza kuri nimero 2. Icyo kiriyongeraho ikindi nacyo n'ikibazo cyo gikeneye. Ikeneye umukinnyi buretse gato. Pay ikwiriye muri defense centrale ya Man U so far. Ni ihe ngo bamaze kugerageza. Baragerageje barakomeza babigerageze. Turongera turebe hagati ya Martinez na Varane. Martinez na Maguire mbona bidahura. Nibyanga Martinez na Maguire na Varane ubwo burongera nyine bashamburike barebe Varane na Maguire. Ariko nona ku ifite nk'umuntu nka Casemiro. Aba abagera muri defense ya Manchester baraza kugabanya. Urakoze cyane. Nawe tumujyane muri Real. Tumujyane muri Real iri kugasongera ko mu Burayi ubu ngubu. Sibyo iyo urebye kuruse ya Real Madrid cyane cyane iyo tuvuga yahuye n'abongereza Real difference yayo n'amakipe mu Bwongereza yahuye nayo yabonetse cyane cyane mu kubarusha gutsinda ibitego ariko nabo barayinjije eh Karim Benzema na mugenzi we barakoze akazi sibyo nayo yarinjizwaga ariko yarahari abantu batero Casemiro urahari ndi byo uzakina uzabarido ahari bwinjire birindwi hazinjira bitatu ariko kurundi ruhande iyo kipirimi zaba yatsinze bine iyo siyo yabaye reality yari yari mu Burayi muri sezishize so gutsindwa bibiri kabone cya gatatu yo yaba yatsinzwe bitatu gashaka cyakane yinjizwaga irinjizwa irinjizwa sindi buze kubirira yego na defense nubundi yarashiridinze nayo burya ntagitandukanye cyane ni yamagwaye defense centrale yare yare nage burya ari muta konveka je ku ruhande rwanje okay urumva avuga ku ruhande rumwe iyo team Manchester ikemuye kimwe ariko igomba gukemura nibindi keneye ko rutayizamu tumumenya Cristiano Ronaldo akahaguma nabonye nabandi Dortmund bivuga ko ashobora kujyamo bisa nkaho byapfuye ngo president wayo ntabikozwa arahaguma aragenda byagakwiye gukemuka vuba kugira ngo sezo ikomeze yavance cyo kintu kuko ari ukuntu cyo kirimo gusa ibibazo iyo resulta zitabonetse ari muntu utwo tuntu ari ukuntu bihating equipe byagakwiye gukemuka ariko franchement mwabagabo mwe nge sinayibonaga no transfer iza ariko Casemiro nidiro Casemiro ni shwa diro kabisa Premier League igira ibyayo nibyanga bizaba ari ibindi ariko ayo no mukinyi katuve kuri Casemiro na Manchester United twavuze ati ara ma equipe ubona bishoboka Sports irongerwa confirm bavuga ati bid ya miliyoni 30 Chelsea yazitanze muri Barcelona kuri Aubameyang Nabiyo uko bikomeza kugenda byegera birasa nkaho barimo barabayinga time barebe ko ba profita bayikuremo amafaranga menshi ariko Aubameyang birashya bishyira akazajya mu ikipe ya Barca ya Chelsea birashya bishyira akazajya mu ikipe ya Chelsea kumukunzi wa Chelsea amenye ko habaye ibiganiro hagati ya camp ya Chelsea na camp ya Aubameyang apani ya Barca camp ya Aubameyang inkuru nziza mukunzi wa Chelsea bumvikanye kuri buri cyo kimwe kubireba oba amasezerano bamuha ibyo bamuhemba no kuvuga igihe amasezerano yamara nibyo bamuhemba nuko bamukinisha sibyo assurance ya mbere kuri izo mpande eshatu icya mbere arahabwa central role Aubameyang n'umuntu utagishaka ibyo guturuka ku mpande ku myaka ye nawe ari yumvereka bega myaka ye icya kabiri ku gafaranga kariyongera hariyo Chelsea tuvuga byabaye ngomba kitanga 250 yego si 350 yafataga hariya musaza yanasezeye bagenzi be ngo mu myitozo yego inde Casemiro
Kasimiro yerega kuwa mbere turamubona. Iri faranga nako yakubita ini diru. Kuri we kuri Casemiro cyane. Kuri Casemiro. Yodo ifaranga bari kubisari ya hasa mugabo munya Brazil abafite reba uzikuntu babatuye muri ya za favelas ziwawa ariko so ni wagiye muri Brazil. Ubusanga nkuru ya musozi wose awugahurira. Kandi ya mafaranga ntago ari ya Madrid yazaya guha uko. Anari hingukije arisaba bamuhambiriza. Oya nako bishoboka batangira kumuzandira umwana w'imyaka 20. Bagiye kubukubita ifaranga agasoza abatunge ababwira ati nanye nicare nkino umupira. Ibyo kuvuga ngo avuye muri Champions League agiye gukina Europa League afite Champions League zingahe enye ku mutwe we. Ari kinda kwana nacyo. Ikintu ashaka ubuno igikombe cy'isi. Ubundi se gukina muri Man U ntazajyayo. Eh? Gukina muri Man U ntazajyayo. Yari muri Europa. Ndavuga ngo muri Man U ntazajya mu gikombe cy'isi. Njye ni wabyize. Igikombe cy'isi azajya. Icyo mbara ni Champions League. Oya ngo yashakaga no kureba Europa ngo uko imeze rega nayo. Ndivugira iby'igikombe cy'isi. Champions League zafite zingahe ntafite umurundo. Igikombe cy'isi azajya yari na nimero ya mbere. Igikombe cy'isi. Yitonda ariko. Ewe reka dukone mbaciye mu ijambo. Reka dukomeze kuri iyi nguyu. Uyu nguyu rero. Imyaka. Urumva ni tatu na opsiyo yondomwe ine urumva ko ndabaryoheye urumva ariko mushyira muri pozisiyo nyuma burya bya 350 Arsenal yamuhaga muzirikane ko kuva mu kwezi kwa mbere yagendeyemo kugera sezirangira Arsenal yamwishyuye miliyoni 7 nk'inyongera top up kugira gadatakaza umushahara we Arsenal yamwingingaga ikipe FC Barcelona yamuhaga 230,000 ibindi Arsenal yarabikavarinze urabyumva CD so ubu yarari kuri kontra y'ikipe ya FC Barcelona y'ibyo 230,000 kuko barambwiye nyuma ya kontra ya Arsenal wowe uzagumanaya niyo mpamvu bavuze ko yemeye gutakaza now Chelsea mukuza Chelsea ntago yipunja cyane yaje imubwira iti no wigira ikibazo ni 250,000 by'amapound this time sinamayero era na mapound rigaragaza ko ari mapound please undo mushobora kwiyongeraho abamange mukubitekereza niki ariko iri pareke gakantu kadasobanutse kanaho mwajawe kanu katashyizwe hagaragara eh kare ni se eh nako ngo karimo ugashyiremo ko ni Pierre Obame eh nako karimo Pierre Obame nako ngomba kukaryaho nuko rero je ariko mukubitekerezaho FC Barcelona ni miliyoni 30 z'amapound nk'igiciro cyere ariko ngo ntifite ikibazo ahanini icyayiziritse kuba itari yatanga bit hariya nuko itari yumva kampu ya Aubameyang bumvaga ariho babona resistance naho Barca yo kuba yamurekura nubwo bizwi ko nta kibazo bijyanye n'uwo bafite ubu ngubu n'ubushake n'ubushobozi ntago ari ikibazo kuri bo kuko umwanya bafite ni umwanya Ivan Vosk akinamo urumva umwanya turimo tuvuga cyangwa se yansi ufati warimo yifuza aho bose babaryamye haho ngaho ni nayo mpamvu yakinaga muri iyi minsi nko mu babibonye aha ngaha yahengekwaga tuvugishije ukuri yari yasubiye kuri kwa guhengekwa reka turebe ko aza kubona umwanya no kugaruka mu nayo ndabona ishoboka iyi ndabona ishoboka cyane hari amahirwe menshi yo kwishoboka yo gushoboka kwayo iyi ishobora gushoboka ndabona n'umufana wa United wacikati na De Jong yaje tukabereka icyo turi cyo wowe ngo hashize n'ukwezi adasubiza na Paris Saint-Germain. Yakomeje kubishimangira ko adashaka kujya gukina ibintu bya Europa. Urabona abamaniyo ngo bumvise. Nyuma yuko bamenye muri Casemiro. Jadore baba ari kuri YouTube barebe. Tubasuhuza abafana ba Man United. Bakwacika nabandi. Afana Man United. Nyuma yuko Casemiro. Mwanike mikono. Kuwa mbere yaboneka muri derby y'Ubwongereza. Muzamura amaboko tumenye n'abafana. Mwanike mikono. Ngo barahantu barimo baranywa kantu. Bumvise ko Casemiro direng ishobora kurangira. Wanduri wacika ati twaje Fidel for message. Nkunda ama transfer kuna akangura abafana. Fidel for message muri ana ari muri bari. Juni Community United turazimara. Kuwa kabiri turi kumwe mu minzani. Mwanike mikono. Wacika. Aba bantu bose rero hirya no hino nibwo twaza navuga ko i-transfer yaba ari boosted rutabingwa muri zati turabemera United yacu turahari turahari jezi tugiye kuzigura muze rero muri Sportland ubu ni mwaka kujya muri Sportland uyu munsi kugira ngo kuwa mbere muzare ya match nambaye jezi nambaye jezi za Manchester United batangire bashyira muri Sportland shaka imyambaro
ya Manchester United. Amafoto yandi David yaba imyambaro ya Manchester. Gusa akiri foto bereke imyambaro Manchester United yambara ino sezo. Tubabwire ko gusa kuwa kabiri hari igipimo. Agomba gupimwa kwa kabiri araba. Azivyorera ibintu bo bihinduye agasura wowe ari arajyamo baragatoye bari abavadimwe. Gusa De Gea yarakeneye umuntu muhagarara ari imbere pe. Kwa marira ye Man United nanu ari jezi yayo muri sports nani ngo tubereke. Ni Man United imuwanike mikono. Yako barishimye kwezi. So niza transfer rero ni nyinshi. Ikipe ya Real Madrid ahubwo ngo ishobora kuzahinira ku kitwa Guimaraes. Bakomanze kwa Newcastle baravuga ati Ajado. Tuzakora ikosa twakoze mu myaka 17 ishize tutagura umusimbura wa Makerere. Nibyo ntuzageze. Guimaraes ni kwa mubona. Nibyo ntuzamaze gutangaza. Fidel arambiye ati muravuga iki ko duhari ko tuzimara. Nibyo ntuzavuze. Ancelotti. Erega hariya ntago sinzi niba mwarabanyatse kibazo kugura n'umukire se biroro studio muri Espagne barakubwira niba ubyitangarije na mbere yuko Casemiro agiye ahise atangaza ko dufite abakini batandatu hagati mu kibuga nta wundi uza kwiyongera. Okay, aba Man U barishimye. Man U bavuze ko yishimye abafite ubu uyibicira ibyishimo rero Jado niba we transfer nta gushimishije ya Casemiro. Akusi transfer sinziza bo. Cyane. Casemiro koza muri Premier League we murumva atari bene. Ni transfer ishimishije. Ni ibintu by'i Rwanda rwose. Ati nyamara turasubira muri sare zacu navuvuzera. Manchester United. Bura nka Manchester United, sibyo? Ku ruhande rwa ngewe ibonye rutayiza. Daniel niyo murengeza ati shehe yaza kuba hari rwa ngo sawa sawa murabishaka muhamagare twumva ariko kuna yakiri yagira umuduhamagarira ari mwijuma ari mwijuma ari mwijuma yivuye umubaza ati transfer ikibazo cyoroshye ya Casemiro uyakiriye gute muri Manchester United. Hapo sawa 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 hapo sawa sawa kandi kuwa kabiri byagera hagakererwa sawa. So, neza neza ari hasi kabisa itwe bana izi jezi zigurwe Sportland zigurwe muri Sportland rero nyambara ya Manchester United irari ya Chelsea irari ariko nta yindi budushaka kureba team viewer share ambiye ngo basige bavaza YouTube. Tuzagaruka ku munsi weje mu gukora ibyo uganira muri Paris Saint-Germain affaire ya Mbappé na Neymar iryo ikomeje kugira byinshi abantu baganira ukireka niba ari ku dramatiza cyane ariko tuzabiganiraho cyane. Mbappé na Neymar namenye makuru. Uzimpamvu turimo kubona bitwa ba Paradise yabitwa ba Dimare bava muri Paris Saint-Germain. Bariya banyabrezi bari abanyarjantini ngo buriya ngo ni inshuti za Neymar. Ngo barahuza baratino cyane. Mbappé arashaka. Abo nago direte sportif mushya bashaka. Nabonye ariko kandi cy'amakuru foot act kivuga ati kobera basu kubesha. Neymar ati niba koko muri masezerano yahawe yo gutera penalty ubwo aravuga Mbappé. Azaje kubibwira bijye bibera mu biro bya Nasser Khelaifi. Mu kibuga tuzatuzifata twese. Ibyo se nibigiye na byanikwa gusa. Icyo cyo cyagiye kigarukwaho cyangwa ati aho ba Paradise nabandi. Nanda bakunda. Basohoka. Simbappé fana Manchester United. Manchester United aratangaje kumugaragaro. Now ni title contender kuri Premier League season 2022-2023. Ni ndiwo. Fideli SG. Turapima kwa kabiri. Sheha ari mwijuma ntago biragara ko telefone ye atayifata. Ati mwabagabo muraturyereza urakoze cyane. Ati Manchester twaje ubu nibwo twaza. Casemiro ndamwakiriye pe ubwugarize bwacu bwari burangaye nk'umuryango w'ikiriziya. Naze adufashe mu byukuri kurinda izamu ryacu. Nibyo rero inzo zero to abantu bakomeze gutongora. Mukanya byukunda kumbaza. Mbonye message bamaye message. Bageze kurangaye. Uyu munsi giteguroto. Kiraza kurenga miliyoni 2. Kubyazamutse cyane no kubera. Guri tike za aka kanya amahirwe atagucika. Sho kwigwa rero ugasanga nawe yatwaye. Ejo umuntu yacyuye iyo bageze muri muri studio za BNP kiri ku
Je muna cyo angahe? Arenga miliyoni 2,500,000. Kubera ko gusa yashoye 200,000. Yakanza akanyenyeri kabiri kanyenyeri. Urumva ko abantu babakinga bari benshi. Na mahirwe cyane. MK1 Power Agency nabo tubashimire cyane nabo turi kumwe bararangira barafasha abanyarwanda mu byukuri abakeneye ibibanza amazo gukodesha n'ibindi bitandukanye aba muri Amerika ndetse n'ano mu Rwanda. MK1 Property Agency tuba turi kumwe bahamagaye kuri 0788 84 64 muri Amerika n'akamenyetso zo guteranya 1,302,633,227 ari nako muri Pira Ball ndabana makuru muri aya masaha ubu serivisi United twa Rukasa duhaye ambwira ko ngo United biragoye ni inkuru ya Atletico Casemiro byazakunda ko azakina ku wa mbere match ya Liverpool ariko birahamurari n'abakinnyi usaba na bafana tugize murari singabo bose baraje yarangira muteganyaga muri Real Derby tubasuza abakunzi ba B&B FM umwezi wa muri groupe yacu benshi dusoreza hangaha ndetse na Techno nayo tuyishimiye twari kumwe telefone nziza cyane ku isoko ku maduka yose ya Techno hirya no hino mu gihugu Techno Camon 19 series Techno Camon Pro Techno Camon 19 2,229 Techno Camon 19 Pro iguri 331,900 telefone meza cyane mu byukuri umukunzi wa Real Madrid Joe yayakiriye ate Joe Munatirukasa fitubwoba gute kandi kwishima nanye nishimiye kuza kwa Casemiro. Ine transfer nyayo. Nge nari nsiko mubona muri derby yo kwa mbere kuko akabere tutazayipima Manchester United. Liverpool yarusimbutse nyine ubwo ngubwo. Reka ngushimire cyane. Wakoze nawe bwana Freddy, ngushimire nawe n'abandi bose bagize we na Castar muri kiganiro. Saa 8 zamaze kuzura.